nyuma yo gupfa nkongera nkazuka haje kubaho gukizwa nta kireso umwami n'umukizwa ndakizwa mbatizwa mu mazi menshi muri kwa kugwa kwanjye rero haje mu kwiyobora mu rushako mu kwiyobora mu rushako mpuriramo n'akaga gakomeye karimo guhangana n'intambara z'abakeba nashatse umugabo ufite abandi bagore rero umugore wa kane nubwo ntari imbizi ariko nuko nayo niyoboye nyine njya mu ishuri ndaryiga mpuriramo n'ubukene bukabije inzara iranjya handi nizirikaga igitambaro mu nda kugira ngo mbashe guhumeka neza kuko byarangaga handi nagenda umuntu ufite imyaka 18 20 gutyo ariko nagendamira nk'umuntu w'imyaka 80 nkwitiramo umwana njya kubyara muri kwa kubyara umwana avuka afite ikibazo ukuntu amara yari hanze biba ngombwa yuko bajya kumwopera kumubaga nawe ariko nta mafaranga yarahari nta n'igiceri cy'icumi ariko Imana ikora ibitangaza yishyura nava ngo yishyura ayo mafaranga kuko n'Imana yayishyuye impapuro zarabuze z'umwana aravuga ngo dusiga contagite niziboneka tuzoza twishyure urumva ni ibintu Imana yakoze bikomeye nanjye ubwanjye mu gihe cyo gutaha bansezereye ku bitaro nari ndiho nabuze ubwishyu ikorera mu ndaya ndayi bariza irambura ngo dutahe yishyuye kumbi irambeshya nabimenye nyuma ariko nagize gute natashye ntungwa n'indayi yantunze ukwezi kose mu nzu yayo ntitwagira umuntu duciraho iteka kuko Imana ikoresha buri umwe wese nsanga imyenda mu nzu ibintu byose mu nzu barabyibye babimazemo mba mu buzima bwo kutagira n'isafuriya isafuriya umuntu wa mbere yampaye dore ngiyi ndayifite hano iyi ni isafuriya umuntu yampaye ayimpa iva mu rundi rwego rw'akataraboneka nateretse kumbabura bino bihomo byose byari bishingitse amenyo akababura nari nakaguze 200 kari kakababura nayo umuntu yarampaye kari kakababura kibyo kibumba nkateretse kumbabura amakara nari yatoraguye ahantu barundaga imyanda nkizeho mbona biravuye fukama imbere y'isafuriya ndayisengera Imana nsengera isafuriya yanjye narayisengeye mpamagara Kristo kuva ubwo kugeza kuri iyi saha kuva muri 2006 ukwezi niba ari nka kwa kabiri gutyo kugeza iyi saha isafuriya yanjye iracyariho nta kibaye isafuriya Imana yarayihomye kuva uwo munsi narapfukamye nsengera isafuriya kumbaburira yihoma Imana yayihomeye ku mashyiga nyuma yaho ibaza nawe 2006 nyuma yaho naguze izindi zirameneka zose zikajya njugunya ariko isafuriya yanjye iracyahari kuko hari ikinyibutsa mu buhamya bwanjye hari Imana itangamo ibyiza ibaze nawe Imana yankuye kugutungwa na 200 imyaka 2 ndumva ari n'igice kanabiri natoraguraga amafaranga mu muhanda desi buri mwaka buri munsi Imana arambwiye ngo mwana wanjye ngiye kukugaburira kugabanya umusonga byita kugabanya umusonga kuko kungaburira bivuze neza nyuma ahubwo mbere yavuze kugabanya umusonga irangije irangira ngo byubyuka mu gitondo ugende isaha yaragiraga nkumva binjemo ngo haguruka ugende nkabyuka ngafata nzaruhahiranye nkagenda Kimironko ari imbaho za 2007 2008 2006 ziranze nkamara kugerayo nkasanga hari ibirayi bakuraga mu modoka byaboze barundaga bishatse kuvuga ko imyaka 2 yashize buri munsi utora 100 des anyatoragura nta muntu yamaye byagiraga ku cyumwe bakunze b'iyobokamana TV turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo ni kwa kundi mumaze kutumenyera ko tujya gutya tukazana abakozi b'Imana batandukanye maze tukabasha kuganira uyu mumama tugarukanye ku iyobokamana TV ntabwo ari mu shyashya ni wa mumama twaganiriye aduha ubuhamya bukomeye cyane uburyo mama we yamubyaye mama kwitaba Imana uyu nguyu ari uruhinja rw'amezi 4 akaza kurohama mu mugezi akaza gupfa akaza kuzuka byose mu gice cya mbere twaraganiriye cyane kandi mwanyuzwe cyane n'ubuhamya bwe n'ubu ngubu baracyari kuyobokamana TV utarabubonye ashobora kubureba nkuko turi buze kubushyira munsi y'iki gice kugira ngo batarabonye igice cya mbere babashe gusobanukirwa uyu mukozi w'Imana neza n'ubuhamya bukomeye afite yatubwiye ko afite n'igice cya kabiri turi buze kuvugamo ibintu byinshi nabyo bitandukanye nkuko nyine tumugaruye kuri kamera z'iyobokamana TV reka twongere tumwakire mwiriwe neza kandi muraho
mwiriwe neza muraje amakuru turashima Uwiteka. ubuhamya bwawe igice cya mbere abantu barabukunze cyane. Nejeje Imana, ndanezerewe cyane ko wabikunze. Yego. Ni umugisha. Yego, turakugarukanye rero ngo dusangize igice cya kabiri, ariko mbere yuko utangira kuduha ubuhamya bwawe igice cya kabiri, urabanza wongere wibwira abadukurikiye, hari uwarebe kino gice cya kabiri utarebye icya mbere akavuga ngo ninde tugiye kuganira. Murakoze cyane kongera kuntekerezaho no kongera kwemera ko twongera gusangira ubundi buhamya bwanjye. Ndabibashimiye, murakoze cyane, Imana ihabwe icyubahiro. Amazina yanjye rero ni Pastor Mami, iryo abantu benshi bari muri uyu murimo, ariko ubundi izina rya data na mama ni Nyaminani Violette. Nkaba ndi umumama, ndubatse, mfite abana 4, abahungu 2 n'abakobwa 2, nabyo ndabishimira Uwiteka n'umutware. Nkuko ubuhamya bwa mbere bwabivugaga, nkuko mubivuze, ndi umwana wa 8. Mama akaba yarapfuye mfite amezi 4. Ibyo narabivuze mu buhamya bwa mbere, mvuga ukuntu Imana yankuye kure n'ukuntu napfuye nkongera nkazuka. Utarabwumvishe yagerageza koko akabwumva, kuko burimo inyigisho ikomeye cyane. Muri ubutumwa Yesu yaguhaye, ahubwo muri cyaje wari warapfuye warageye mu ijuru. Yego. Ubuhamya bwanjye bundi rero bushyashya buje mu kuvuga gakiza kanjye, uko nakijijwe, uko nakiriye Yesu umwami n'umukiza, nkabatizwa mu mazi menshi. Narangiza uko naje gukorera Imana ndi umwana mutoya, uko naje kugwa ntabyo birimo. Waranaguye? Naguye ngusha n'amazuru. Nagushije amazuru, ariko Imana izi ukuntu igarura ubwoko bwayo, iza kungarura neza cyane. Nuko muri uko kugwa nishingiye n'ibyago n'amakuba nahuriye muri urwo rugo, n'uburyo Yesu yongeye kungarura, no gukorera Imana kwanjye noneho niho biri. Ndumva ari ibyo ngibyo, nuko Yesu yaje kungirira neza, noneho arashumbusha amahoro n'umugisha. Bakunzi y'Iyobokamana TV, mwabyumvishe rero, Pastor Mami tumuherutse mu gice cya mbere, yaragarutse mu isi, yasanga bari benda gushyingura, batangara, nyine niho yagarukisha igice cya mbere. Ubwo ragiye guhera aho ngaho, nyine yagarutse mu isi, abayeho, arongeye ubuzima buramenyerewe, arakomeza none ahereye aho ngaho rero adusangiza nyine ibya nyuma, aribyo bye yavugaga agiye kudusangiza. Urumva ko ibyo byarangiriye aho ngaho, nta n'indi nkurikizi, nta n'ubundi burwayi bwabayeho. Nabaye umwana muzima, mera neza. Nyuma yaho haje kuzaho ikintu cyabaye mu Rwanda, jenoside iraba, nabwo n'ubundi buhamya bw'abantu bose twari turi mu Rwanda twanyuze mu bikomeye. Imana irahandindira nabyo mu bushobozi bw'Imana, byabaye birebire, kuko ikintu cya mbere kintangaza nibukiraho Imana ko yagiye ibana nanjye mbere yuko jenoside habura nka bitangiye kuvugwa. Nagiye kubona umuntu araryamye, ndota wa mugabo. Yesu, njye namwitaga wa mugabo kuko ntabwo nari nsobanukiwe uwo ari we. Ndamurota, mbona ari ahantu nk'uko wamubona ku gicu hejuru. Arangije arandeba, amaze kundeba arambwira ngo hari bigiye kuba, ariko nzakurinda. Nagije mera nk'ubonye nk'uko wabibona nka filime. Mbona njye n'abandi bana, abantu batwirukankana, bafite imihoro, bafite ubuhiri, bafite ibiti, ariko ibyo biti bari bahetse gutya. Naje kumenya ko ari imbunda. Njye nabyitaga ibiti bahetse hano ngaha, kwako nari ntarabona imbunda. Kera twe ntabwo twari tuzi imbunda icyo ari cyo. Batwirukankana bashaka kutwica. Muri kwa gushaka kutwica rero, tunyura hano mu ishyamba. Ishyamba batwirukankana, icyaje kubaho mbona wa mugabo aratumurikiye twese hahandi hejuru. Hamwe haba igice cyaka, ikindi kiba umwijima. Cya gice cy'umwijima kiba cya kindi kirimo abashakaga kutwica. Ngiye kumva numva asubiyemo arambwira ngo humura ntacyo uzaba, ndakurinze. Bidatinze gake, bidatinze nibwo byatangiye kuba ibintu bikomeye. Abantu benshi barabizi. Byari bigeze mu 1994. Jenoside yakorewe Abatutsi nyine muri ya mwaka. Yari igeze. Bidatinze byabaye ibintu birebire, kuko yarandinze sinabona uko mushimira. Aho narindi naje kurwara. Kumbi mu kurwara kwanjye simenye yuko ari bwo buryo bwo kurindwamo.
ibindi biba ndi mu nzu, abandi bakaza babajyana cyangwa bagira gute kwa ko nari narindi ntacyo babashakagaho, ariko njye Imana yibagiza abantu komba aho ngaho, birahaba bibagiza neza, nibera mu nzu. Muri kwa kwibera mu nzu kwanjye, umukecuru wari uhari nawe wari ufite ikibazo cy'uko bamushaka ngo bamwice, baraza baramutwara, tugize umugisha kubw'Imana nawe agaruka atari impuhwe bamugiriye, agaruka ari ukubera Imana. Ni birebire, ari wo wa mukecuru wandeze. Yageze bagiye kumwica, umuntu araza aravuga ati kugiye mwahereye mwica ubuntu bw'ubukecuru n'ubusaza, murashaka iki? Ni mukareka kangaka kubatera umwaka. Barakareka baravanga bazaba bakica ubutaha. Aritahira nako bo bakitaga ko, ariko njyewe n'umubyeyi wanjye aritahira araza. Imana iniraho ndarwara, Imana turinda tuvaho turagenda, nibirebire ibyo byaho ngaho byose njya mbyinjiramo, kuko hari naho yandindiye abandi barimo bapfa mbareba. Bigeze ku munota wa nyuma nje baranyibagirwa ko nenda n'umutonya hari, baranyibagirwa ko mpari. Ubwo nabwo n'uburinzi bw'Imana. Ibyo byaje gutambuka rero, abantu benshi barabizi, twabinyuzemo kandi turatambuka, turashima Imana ko tukiriho. Haza kubaho igihe jenoside ibayeho, hakurikiyeho kugira ngo inkotanyi zize zifata igihugu, turaza amahoro aza kuboneka. Nyuma yaho turanezererwa, ariko muri icyo gihe niho nakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza. Naje iruhande rw'iwacu hasinzwe itorero rya ADEPR. Abarokore ba ADEPR babafataga nk'abasazi, nta wari ubazi, twari twimenyereye Gatolika, niyo twari tuzi. Tugiye kumva tumva abantu baraje bakoma ingoma, basakuza, baririmbira hejuru, tavuga no abantu basazi bana. Noneho mu gukoma ingoma no gusakuriza hejuru, buryo abantu bakunda ibintu bishyushye nka biriya. Byabaga biryoshye. Niruka nanjye mpuruye nk'uko abandi bose bageze gute bahurura. Muri uko guhurura, buryo n'ubona umwana agiye kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza, ntukamuhindura umusazi, mureka agende, bitangira hakiri kare. Barabwiriza, ariko uko babwiriza nkumva ndafashwa, nkumva ni ibintu byiza bindyoheye. Bavuga ijuru nkumva noneho njye ko naribonye, nkumva baranaga ku ngingo. Kumva abandi bo mu rugo bo nababwira ibyo nababwiraga, nabonaga batabyumva, bigisha isimbi babwire nkabahisha. Ariko abo ngabo babyinjiyemo, numva bavuga kurimbuka kw'isi, numva kwihana ibyaha, numva barimo baravuga ijuru, numva barimo baravuga Yesu. Noneho bankora nko ku maso, ni nko kumpumura, numva barakora ku ngingo y'ahantu ndi kumva neza. Nibwo nakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza, ndakizwa. Maze gukizwa mu rugo barambwira bati ibyo ugiyemo ni biki by'abari abasazi. Ariko ndababwira nti numva ibintu mbishaka, ndumva ibintu mbikunze. Byaje kuba ngombwa ko muri ako gahe ndangiza primaire njya muri secondaire. Aho nari ngiye muri segondaire, noneho mbona uburenganzira bwo gukizwa neza. Ndakizwa, senga Imana, ariko n'ubwadoresa bukaza, nabyo twe kubyirengagiza. Umunota umwe nkakizwa nkumva mbirimo, mukandi nkumva nawe nkunzi isi, twakora bizi ADEPR muri kiriya gihe nta mikino yabaga iriho. Niba ukijijwe kizwa, niba urishyizemo ijipo yigeze ku birenge, niba ari umusatsi pfuka n'igitambaro. Ariko imyaka y'ubwadoresa ikazanamo uruvangavange. Icyo gihe biza kuba ngombwa yuko ntarabyakira neza. Hari igihe muri 2003 niho navuga ngo narakijijwe noneho. Yego. Bamaze kugira imyaka inga muri 2003? Muri 2000 na mvuze 2003 oya 2001 gutyo hagati aho ngaho. Nari mfite imyaka nka 13. Nari niyo nari mfite. Bangomwa ko njya kwiga ahantu Butare mu babikira ku Karubanda. Nta hantu utatobora uvuga ngo ibya Yesu ngo biki n'ibiki. Noneho barengeje batwemerera ko abaporoso babyitaga abaporoso tujya gusengera ukwacu. Turasenze turanezerewe Imana. Noneho icyaje kumbera ikintu gishyashya muri ngewe, natangiye gusenga, ngiye kumva ntangiye kuvuga indimi ntazi. Fuye ibirimi n'ibiki kandi ndatobora najya guhagarika ndwana n'imbaraga zo kugira ngo mbihagarike, ibintu bikanga, ibintu bikazamuka bikambiramo. Ndeka sinakubwira, reka sinakubwira. Noneho birangije aho nshoreje ndavana ariko noneho ndasaze birarangiye. Nanjye kuko byabisazi bavugaga mu bandi ndabona nanjye bimfashemo. Ariko numva inyota, nkumva mfite nk'ahantu hataruzura neza hari muri ngewe shaka kuzuza. Ngeze aho ndavuga ngo ngiye kwiyemeza noneho nkizwe sana. Noneho menye ese bya bintu bya Yesu koko
bikoreka biti ese umuntu abigeraho ate ese umuntu amukorera ate muri ubu buzima kuko yaransanze mbere yaho njya kwakira Yesu umwami n'umukiza mu nzozi arambwira ngo iki nicyo gihe cyo kugira ngo uhaguruke ugire gute unkorere noneho ndavuga nti ese nakwigira kuri nde cyangwa namukorera nde negera umwe wo mu bari pasiteri bacu ku ishuri ndamutekereza ndamubwira nti ndashaka kumva nshaka gukizwa no gukorera Imana noneho umwe muri bo umukobwa wari uri mu wa 6 segonderi aba ari umbera nk'umutoza niko nabyita tukiyiriza ubusa ku ishuri ikigo kitabizi byabaga ari ibanga kuko icyo gihe utajyaga muri refe warahanwaga tukabikora mu ibanga atangira kujya ntoza uko basenga nuko biyiriza ubusa noneho bigeze aho mu kunyigisha koko nyina nimifitiye inyota nanjye nditoza noneho ntangira kujya nkora amasengesho yanjye bwite atazi icyaze kubaho naje kujya njya mu buriri naryama nkabura amahoro mpaka ngiye gusenga nkabyuka nijoro muri dorutwari hari ahantu habaga ishyamba hepfo ababize ku Karubanda barahazi nkagenda nkajyamo nkajya gusenga kugeza ubwo ikigo cyanyise abanyeshuri n'abandi banzi banyitaga pasiteri birangira abana nkora ikintu cyitwa ku buryo umuhamagaro utangira kare nkora akantu kitwa amasengesho ya nimugoroba tukiyiba mu kagoroba tugasengaho nk'iminota ingahe ariko tugasengera inyuma ahantu habaga toilette ariko tugasenga Imana byumvise neza nuko vuga ngo binzamo bityo ntangira kubwiriza ntangira kumva binzamo nafata bibiliya nkasoma ahantu wenda nkiganaho numvishe basoma ariko nkabisoma ndabayobora mbashyize ku murongo icyaje kubaho ndabyibuka mu kigo higeze kubaho ikintu cyitwa greve abanyeshuri barigaragambya sinibuka ikintu cyari cyabayeho ariko nzi ko yabayeho imaze kubaho ikigo hafi ya bose benshi twigana barabafata babatuma ababyeyi ndavuga se ngende barantuma umubyeyi ndabigira nte baranyica kuko icyo gihe natinyaga badata wacu mvuga nti barankubita baranyica ndabigenza nte ikitangaza cy'Imana burya reka mbabwira iyo agakiza k'Imana kakurimo kaba imbuto weza urazisarura kwa kuba ndi mu Mana kwa kuba nta manyanga nta n'iki abana barabayoye ahubwo bari usigara ngende nugiye kundega ntibifate kubera iki kubera yuko hari uko narinzwi nari narabaye pasiteri muri makeya icyaje kubaho naje kuhava mavuye wa mukecuru arapfa aho rero niho ubuzima bubi bwatangiriye umunsi yapfiriyeho nibwo numvishe ko mfushije mama data we ubwo numwe muri bwa buhamya bwa mbere ni wa mama bari baragusigiye uruhinja rwa mezana yego niwe waje gupfa ariko mbere yaho papa yari yarapfuye we yajyanye na mbere nta yibi byabaye mbere yaho we yari yarapfuye ndavuga wa mama apfuye nibwo numvishe ko mfushije ababyeyi arapfa turamushyinguye birarangiye bimaze kurangira biba ngombwa ko aho nabaga cyangwa se mpindura aho nabaga muri makenya ubuzima burankarira isi mbera mbi famiye mbayemo nabo barampinduka baranyanga ariko muri uko kunyanga ndakomeza ndahatiriza ariko mu guhatiriza ndagwa ndavuga Yesu nasenze cyane abantu bagira bakwivujujuta Yesu nasenze kucyemeye ko umukecuru apfa Yesu nasenze kucyemera ko famiye zimpinduka Yesu nasenze kubera icyemera ko ibi byose bigize gute bibaho nza kugwangusha n'amazuru je wera ubyumva handi nabonaga umurokora turuka hariya nkumva ndashaka guca iyindi nzira tutazabonaniramo hahandi numvaga kugendera mu kigare cy'abandi ari byo bimpa amahoro hahandi natangiye kwiga imico ntigeze mvukana nkumva ndashaka kugendera mu kigare cy'ubwo busore n'ubuhungu gutyo nkumva ndashaka kwihama burya hari igihe kibaho umuntu akibeshya ko yabonye amahoro atayabonye ari ukuyihesha kwihesha amahoro burya kugeza naho umwana umwe yanyigishije atunge ngo agasigara nanjye n'abantu ariko wasomaho wenda ari sibwo nabona amahoro kuva uwo mukecuru apfuye numvishe mboza amahoro
umweyeho ryo ryananguye nabi nararutse banza nishereka hari bampaye ryaravuyemo kubera ko itabi ryambujije amahoro kubera iki ndimo ndahiga uburyo ki nabonamo amahoro hanza uko tubivuga uko hari undi muntu uri kumva ibi nawe wihigira amahoro ariko amahoro ava kuri Yesu umwana w'umuntu ntabwo wahiga amahoro ngo uzayabone Yesu wenyine niwe utanga amahoro kandi ye yaguhaye nta kindi wabona wongeraho ntacyo wayasimbuza amahoro ndayahize ndayashakishije ndayabuze amahoro nshakiye hose ndayabuze yewe ngiye muri abahungu biranze ndayabuze yemwe nshakiye kuri yo sigara nabyo biranze ndayabuze yewe ngiye gushaka ububyiniro nabyo biranze ndayabuze noneho bigeze aho ngaho Yesu yo kabyara ndwara igifu icyo gifu nicyo cyaje kuba igisubizo cya byose maze kurwara igifu ndakirwara igifu kibi kibazo kugeza n'ubwo ishuri ryacikiye kubera iyo mpamvu ari ndangije umwaka wa 5 segonderi tugiye kujya muri stage ngo njye mu wa 6 ndwara igifu kugeza n'ubwo inda yabyimbye mu kubyimba kwinda abantu bakagira ngo ndatwite kumbi hari akantu ngo gahuza igifu kitwa rodeniranine sinzi ukuntu numvaga bakita sumbaza ibyo ari byo kaba hagati aho kagati kenda gagucika muri uko kugira rero bigatumbisha inda bakagira ngo ndatwite kumbi sintwite narapfuye nanga kuvaho mu kurwara igifu nkaremba na famiye zimpindutse nibwo nibutse ko Yesu aba abyumvise neza ndongera ndamutakira ariko mu kumutakira nkamutakira ninjiye mu itorero burya kutajya mu itorero ni ikibazo nubwo wavuga ngo ndakijijwe ariko ugakizwa utagira itorero ni hahandi ukizwa uyu munsi ariko ejo ukongera ukagira gute ukagwa kubera ko ntabwo ufite izindi ngabo zigukingiye nta jambo ufite nturarikuramo nta bene so muhura ngo musengane noneho ndavuga ni ngiye gusenga Yesu rwose ariko unkize urumva nishakiraga kugira gute gukira amagahenge navanga igifu cyashushe nk'icyoroherwaho nza kuva iyo nari nzi Kigali hano Remera muri Remera niho natangiriye kuza nza muri Remera ngeze muri Remera mbona ubuzima burankubise mburahomba ngeze kwa mukuru wanjye ati hoshi genda nageraho kwa bene wacu kwa data wacu hoshi genda uzi ko bakwamagana kujya imvura y'amahindu njya numva bavuga ngo imvura y'amahindu niyo umuntu wese avuga ngo sho icyo gihe umuntu wakigezemo arakizi wanyumvise utarakigeramo ntago yacyumva ariko umuntu wageze muri icyo gihe ushobora kuza tuziranye nkakurebera hara ku muryango akavuga ko ntahari nkinze hari ahantu ngiye icyo gihe kijya kiba kandi wamubonye mbura ahantu ho kuba isi mbere ikibazo atari uko nava ngo wenda ngo ndacyakora ibibi cyane cyangwa ndi mubi cyane urenza abandi ni kwisi ariko ako gahe Yesu yagiraga kamfatiremo naje kugenda rero ngo ahantu hari ahantu bitaga mu gisubizo hano mu migino ndimo nitambukira ninjye kure umuhungu waho ku ntari wacu mvuga n'ibyibura yamanitike nkisubirira nkajya kubungira mu cyaro mugende kumushakisha mubura numva abantu bazamuye bari mu mwuka haleluya amini bitangaza no ninjiramo umupasiteri wari uhari yitwaga François Xavier sinari muzi icyo gihe munkiraho ngeze nkariya aravuga ati yewe wa mwana uri hirya aho ngaho ati ngwino hano ndagenda njye imbere ati dore urwaye igifu ukimaranye iminsi cyarakuzengereje ati ariko uyu munsi wa none Uwiteka aragukijije ati kandi kigeretse kuri ibyo wanyuze mu bikomeye kuko naho ukomeye ati yemwe abantu mwe muri aha ati nimumurebe ngo n'umwana atari umuntu ati bimurimo ati nanjye ubwanjye ntabwo ndabikabakabaho numvise ibinavuze numvise ibintu nabonye numvise ko n'igifu n'ibiki nibwo napfukamye ndarira noneho ndatura ndavuga nti Yesu noneho uyu munsi wa none nyemerera utahe muri ngewe icyaje gukurikiraho aho ngaho kwa kujya imbere hari umwana w'iwacu wambonye yaje mu rusengero aho ngaho muri kavuki mu cyaro yaje mu rusengero aho ngaho kumbi tukaba twari tumuzi ko yari indaya mu migiro turangije bansengeye amateraniro arambwira ati biti ni byiza uraho nigo amakuru se ndakomeye ndikanaka gutya ntiyego nakumenye none ngwino usure mu rugo ahantu mba
ndagenda kwa kundi ujya gusura undi ndagenda ndamusura dusangira ibya saa sita muri uko gusangira ati hano hari umupapa ndiwundira umupapa nawe arataha avuye mu materaniro baraje nuko reka sinakubwira nawe yasengeraga aho ngaho birangije tuganiriye ese urava urajya hehe mutekereza agahinda kanjye mbwira ku bintu nahuye nabyo uwo mupapa aravuga ati rero basi ninjye wabimusabye ndabwira basi nanone mwandangira akazi nubwo kaba ko mu rugo nkazi se ari imiruho ngira ngo ndebe ko iminsi yagira gute yakwicuma arambwira ati nzakubariza akazi kaba ko muri restaurant kaba kiki ndakubariza komeza birangije aho hantu iyo mageze ndavuga ngo mana nabanzaga kurira nkavuga ngo kuki wemeye ko ninjira aha hantu ariko nyuma naje gusanga koko ishuri utarirenga nararyamye ari nijoro urumva nemeye ndaharaye kuko naraprofesi wa mukobwa wo mu cyari wacu ufite umupapa umurera niko bari bambwiye ko amurera nkiryama nijoro numva ijwi rirambwiye ngo aha hantu winjiye ni ishuri nje kubakwigishiriza ngiye kubona mbona bafashe umuntu mu nzozi niko ubwo nabibonaga mu nzozi mbona bafashe umuntu w'umupapa udafite icyaha yakoze bamujugunya mu nyanja abantu bamwanze ndavuga ngo uriya muntu bamuhoye iki mbona undi muntu ku ruhande umeze nka wa mugabo tujya tubonana wambaye imyenda yera aramuna ngo genda wegere iriya nyanja urebe ndareba ndebye munsi mbona wa mupapa ari munsi ya nyanja afite ikironje kiza ari kurya kumbi hejuru barimo baraserebura ngo yapfuye ariko we ari munsi aranezerewe ahantu muri jaride ameze neza arambwira ngo nawe ugiye kunyura mu buzima nk'ubu hari ibyo ugiye gusunikirwamo ndetse benshi bazi ko bikwisha bikurangije ariko nyuma y'ibyo ngibyo hari ibyo uzaba urimo kurya wowe bizagukomeza ahubwo Yesu Kristo wanyumvise neza icyaje gukurikiraho n'ubuhamya burebure umukobwa ubwo umugabo yamuteye inda ntabizi genzi ko amurera umugabo ngenda aho ngaho maze kuba aho ngaho umukobwa abonye ko bamuteye inda arasohoka koko yaraziranye n'indaya nyinshi ngiye kumva numva arimo aravuza induru ati indaya nanjye nsohoka ngiye kureba indaya yaje muri karitsiye kumbi simenye ko ari njye bari kuvuga mpageze indaya ziranshwaza bati mumurebe atwaye umugabo w'abandi ibiki n'ibiki ibintu nk'ibyo ndavuga isi biki njyewe ninjiye ambwira ko ari umuntu umurera niwe wacumbikiye amindutse ate avuga yuko ndindaya kandi n'ukuri kose ko Imana ishobora byose umugabo nta kintu kindi kirekire twari twakagira gute twakavugana indaya ziranye dukire zirankubise mukunyora bibinduru uwitwa chef Zedzona baranyoye banjyanye kuri polisi bati umuntu yatwaye umugabo mva umupolisi wandevye icyakora cyo byaramucanze arangiza arambwira ati wa mwana we niba ufite aho wakwigira igendere kuko izizo zanakwica kuko arabaga akabona bifitemo n'ubujiji butasobanukiwe ibyo ngibyo by'uburaya bwahariya mu migina icyaje gukurikiraho nabwiye wa mugabo nti rero wo kagira Imana we mbabarira undangira akazi mukundangira akazi yaje kundangira honge ndagiyeyo ndahabaye ndahakoze muri uko kuhakora no kuhaba byaje kuba ngombwa yuko andangira ahandi hantu naje kubona mu Rwanda nta mahoro mafitiye tubyite gutyo nza kuba ngombwa ko musaba kujya Bugande ndavuga nta hantu Bugande wandangira nabona nkabona akazi cyangwa nakwibera harambura toke reka nzakubarize hari uwo mugabo yari umugande hari umuntu mwene wabo wabagiye iyo niwe yahamagaye se umbaze turagenda amundangira ngikabare mbayeyo wabyumvise neza kabare ya Uganda mukurikire muri uko kuba muri kabare ya Uganda utaza kumbwira ngo nari ngisenga nasengaga bya bindi byanjye byuko nasenze ariko nta torero najyagamo niyo mpamvu namye nkubwira ngo kutagira itorero biragatsindwa n'Imana ahari we ndiyo njya mu itorero nari kugira gikurikirana cyangwa nari kugira umurongo wo gusengerwaho ntigendaho ngenyine muri ako kanya mu kubaho hantu umugabo w'urwo rugo we yashatse ko turyamana kandi nkabona umugore wari unyakiriye n'umunyarwanda mwene wacu ndavuga se noneho nibigenda gutya ndabigira nti
ese ningwa muri iki kibi umugore w'uru rugo biri bungendekere biti ndava he ndajya hehe icyaje kubaho naje kubwira wa mugore nti ndagiye atese urajya he nimamagara wa mugabo wanzanye hano anyure kubera ko hari ikibazo ndakimubwira nkimubwiye noneho intambara dore hagati urumva nari n'umwana sinari nzi kurinda mvuge ngo biraza kubyara ibibazo dore intambara hagati y'umugore n'iki n'umugabo noneho umugabo ati mbare gatatu ntakubona mu rugo rwanjye wowe wari kuva victime wawe urumva neza byaje kuba ngombwa yuko ahamagara wa mugabo uri nahangaha azaje kuntwara amaze kuza kuntwara icyaje kubaho bwatugereye inaha bwije bimaze kwira birangira ibiba bibaye uri kubyumva bivuze ngo byarangiye turyamanye yego muko kuryamana biba ngombwa ko musezerana ndamubwira rero ngaho urabeho ndagiye arambwira ati ese n'ubundi ko bavuze ko uri umugore wanjye wagumye hano ndamubwira ngo ya nkabona nubwo nari ndi mu bujiji nk'ubwo ariko nabonaga imyaka yanjye itanyemerera kugira gute gushaka kuko nari mfite imyaka 18 yego biza kuba ngombwa yuko ngenda ngiye njya mu cyaro hahandi iyo kavukira kumbi umukecuru yarapfuye ariko hari hasigaye umukobwa we ngezeyo ntangira kumva ndasuherewe ntangira kumva ndarwaye ntangira kumva kuruka ntangira kumva ibintu ntazi abahanga mu kureba bamenya ko ntwite kumbi ngewe sinzi n'ibyo ari byo urumva nibwo bwa mbere nari ninje muri iyo diru sinari nzi niyo biva niyo bita mbere nubwo nagendaga n'uduhungu ariko ari ntararyamana n'iki ntabahungu gusa numvaga nshaka ikigare cyabo no kwitereterera sheri ishushu ariko nari ntarinjira muri ibyo bintu banjyanye kwa muganga bati umukobwa aratwite noneho amarira bamarira agahinda kabagahinda mburi inzira mburi yomva mburi yonjya mburi cyerekeza imiruho burya arongera bayinyiramiru izina ribi bakwise riragatsindwa n'Imana ndavugana n'umuntu n'uyu munsi niba ufite izina ribi usenga Imana iguhindurira izina ntashatse kuvuga ngo nuko ari nyiramiruho ahubwo burya ururimi icyo rwatuye iyo tutarebye neza kiradukurikirana icyaje gukurikiraho nagiye kubona mbona wa mugabo sinzi niba yarabimenye ko yanteye niba yarabimenye ate arabaririza mbona agezeho mukungeraho ati shorera tugire gute tugende ese tugiye ati narabimenye ko urutwite kandi nagutenda urumva nta mahitamo nari mfite ndagenda ndaza hagarara rero ninjire muri yanzu nibwo Yesu yongeye kugaruka arambwira ngo kubwo kuyobora kwawe no gusubira inyuma kwawe no kutanyumvira uru ntago ari uhugujemo uje mu ishuri ngo ariko muri byose nzakurindira nubwo twapfapfanye nubwo twagize gute ariko muri byose urukundo rwa Kristo ruracyaturiho naje kuza nanjye mbaye umugore nyagera nzasanga umugabo ndi umugore wa kane reka atandukanye nabo atandukanye nabo hari uw'Ibugande hari undi yari yarashatse bari barabyaranye hari undi nanone yateye inda n'uwo wundi yateye inda nanjye uranyumva neza cyane kukubwira Yesu Kristo umunsi ninjiriyemo niwo munsi natangiye kurwanya intambara z'abakeba wa wundi amenya ko ninjiyemo we bataramujyanye biba intambara umwe bateye inda ari wowe ubahuje ni cyane biba intambara hasi hejuru biba intambara wa wundi yabyaranye nawe baraje umva biba intambara narwanya intambara z'abakeba ndwanya intambara z'amarozi amarozi y'ubwoko bwose ushaka kumubura utese y'ubwoko bwose gute hari ibyazaga bikavugira bita amabati ukagira ngo ararindimutse hari ibiki mbese Imana indinda muri byose ariko muri uwo mwanya niho noneho sasa ninjiye imuhengeri icyo biti kwinjira imuhengeri burya hari amasengesho umuntu asenga adawagira hari n'amasengesho umuntu asenga atisengesha urumva uza amasengesho y'ikiboko urayasenga se ntuyasenga ndasenga ndirira Imana ndavuga n'Imana mbabarira ndakwinginze umvane muri ibi ndabivamo senge hehe simfite iyo ndi buve simfite iyo ndi buge nta nuri bunyakire noneho mfite n'inda y'imvutsi ndirira Imana mwamagara Imana hava witeka ngirira imbabazi reka da ukagira ngo Yesu ntawe kibaho
hari igihe usenga ukagira ngo Imana ntikigize gute ntigiriho cyane iyo wiyoboye ukijyana mu bizira irakubwira iti genda guhangana n'ikosi ryawe niba waryijyanyemo gusa wenda nzarikurindiramo niba ntupfe ariko ntacyo genda niwe waryishyizemo nyine wanza wige umva niga intambara zo gutukwa niga intambara zo kwangwa abantu baranyanga kandi koko reka banyange bari bafite rezo kumva ko umugore yaje agatwara umugabo w'abandi ntibari bafite rezo se abantu baranyanga wonyuze wese agaciro yewe data we noneho birangije ngira umugisha iruhande rwacu hari itorero ryitwa Karuvari Temple ntuye hano hafi ya stade kumva y'intwari hano hepfo gatonya hino yaho control technique Karuvari Temple rero abayizi iri ahantu hose demarage no yariri ndagenda ninjiramo muri uko kwinjira bakagira service ya nimugoroba nkajyamo nkasenga Imana umva byangombwa nkanararamo umugabo uraho nawe ati simbishaka sinshaka iryo buyera ryawe ndavanumva amahirwe ya mbere arashitse ariko ya kabiri ntabwo ari bugire gute ntari bunshika ngiye gufatirana nihambire kuri Yesu niwe data nabonye nta wundi sigaranye ubwo nta kindi nyishingikirijeho muri ubu buzima ndasenga Imana ndirira Imana mukuririra Imana rero sasa ubwo narwanaga n'intambara z'abakeba reka nze mpangane n'intambara z'umugabo reka mbabwire iyo ngeze aha hantu njya nkunda gufata icyigisho cy'abantu batarashaka nkavuga ngo umuntu utarashaka irinde kwiyobora kuko nubwo kubitari ibyawe uzahobagira ni nkuko wakwambara inkweto z'imbusane cyangwa ukambara inkweto zitagukwira jowe wambaye inkweto zanjye byaba ari ibibazo cyangwa nanjye nambaye izawe no kugenda nkuruza ntago nagenda neza nkuko bikwiriye kwambara inkweto itari yawe biragatsindwa n'Imana niyo mpamvu ugomba gusenga Imana ugasaba Imana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo ikakurengera ikakuyobora ikagurusha ko ruzima ruvuye ku Uwiteka urumva nubwo nari ndurimo ntago rwari urwaye umuntu uje umugore wa kangahe birangije umugabo rero sasa noneho icyaje gukurikiraho uwamubazaga ati ese n'umugore wawe ati oya ati nakana ni ko muri famille kagize ibibazo gatwitira hano ndagafasha cyangwa wowe wenda ati ni mushiki wanjye cyangwa wowe wenda ati ni ibiki birangije akajya asambana ariko ntambwire ko asambana ntabinyemerere ko asambana ariko nanjye Imana gusenga Imana bimpa ubwenge umuntu wasenze Imana iguha ubwenge utakwibashisha uri mu mubiri mu gusenga Imana akaza ashaka kunkubita ngo atsi mbese merere nabi kumva Imana ikambwira iti naza uceceke icyo ari buvuge cyose ntugire icyo urenzaho umva ijwi rirambwira ati genda ufate kamambiri uzozo zishyire hariya neza ku murongo ijwi rirambwira ati nubwo yariye mu mahoteli kuko yamanagingaga mu mahoteli nubwo yariye mu mahoteli ariko genda ufate basakananasi ukagure ugategure neza ugashyire hariya ijwi rirambwira ati basi imyenda iki mbese kugira ngo Imana ikantabara kugira atambonaho icyo ari buntegereho wanyumvise neza nkunda kubwira abagore iyo ngeze hano ngo ushobora kuba mu rugo rw'igihanda ariko ukarubamo nta mpamvu ikuvuyeho icyo kintu kucyumva cyangwa nkabwira abagabo ngo ushobora kugira igihanda ku buzima bwawe kikazimenyera ko ari igihanda ariko nta mpamvu igize gute ikuvuyeho ku Mana birashoboka Yesu Kristo ku buryo nubwo yazagenda cyangwa nubwo yazakizwa agasigara yitanga ubuhamya bw'amafuti ye nta ryawe ririmo nyumvize neza ibyo byose tubishobozwa nande na Kristo umva ndubamo noneho bigira hasambaniraho mbireba n'amaso umunsi umwe namusanze ari n'umukobwa mu buriri rwose uko umuntu avuka n'undi uko avuka bameze gutyo ariko Imana yari yambwiye ngo noneho nje kukumara amatsiko umwereke ku karubanda noneho nkwereke n'uwo muri kumwe ko ashobora no guhakana ibyo urebesha amaso umenye neza ndabareba maze kubareba nabagoye gitumo maze kubagwa gitumo nyibareba baramwara birumvikana umukobwa aca bugufi ansaba imbabazi ndamubabarira ndangenda ndabasengera mbakiza Yesu nk'umwami n'iki n'umukiza ubugingo bwabo ndabwani murabapaganye mwebwe murabapaganye
muhaguruke basengere. Barahaguruka basengera Imana, maze kubasengera Imana ariko byari uburyo bwo kujijisha. Umukobwa agiye, umukobwa ndamubwira nti wenda koreye kuko baguteresa wa mugani ntiwaroze n'ibiraha. Umuhungu umugabo ndamazana iki kiguteye gusambana, arambira ati hoya, ati burura umukobwa, ati yaje abari we unzanaho ikigusha, ibintu hirya birebire. Nk'abantu mwe, niba hari ikintu cyo kwitonderwa n'urugo, ubuzima bwawe uri umuseribateri wabunyuramo uko ushaka, ariko urugo kigerageza utabona aho uhungira. Kigeragezo cy'umuturanyi wa Mungu ukajya mu nzu akavuga ibyo ashaka, agakora ibyo ashaka, ukicara mu nzu iwawe. Ariko kigeragezo muri buhuriye mu buriri, nta hantu wagira gute wagihungira, niyo wagira gute. None cyaje gukurikiraho, naje gufata umwanzuro ni ngenge kuzinga uturu twanye nubwo uko tumeze, ngende wenda nzagwa ku musozi. Ndafashe ndatuzinze gize gute, Imana irambura ngo urarengaho ufite ibibazo. Uri mu ishuri, ntabwo umunyeshuri ari we wivana mu ishuri. Nyiri ishuri ni mubwira turarangije, agahembwa ibihembo bijya yakora, akamusezera akamwanga ngo genda, igihe cyawe kirarangiye. Ishuri ry'Imana. Abyumvise neza? Yego. Nukuvuga ngo nta nshuti nanisiganye kuko umuntu wese yarandebaga akavuga ukabona ko yanciriyeho iteka. Inshuti nayigize ni Kristo, kuko najyaga ngira n'amatsiko yo kujya kuryama kugira ngo numve ijwi rimwira cyangwa se numgiriye rekwa runaka ngira gute nibonera njye ubwanjye. Cyaje gukurikiraho nabyaye wa mwana, ati wamubyaye ute? Umugabo yaje kwa ngombwa ko ajya gukora ahantu igitaramo. Agiye gukora igitaramo asiga mu nzu ndi njyenyine. Amaze kunsiga mu nzu ndi njyenyine, haza kubaho igihe ndavuga ni nkeneye amafaranga, igihe cyo kubyara kiregereje, reka njye kureba umugabo. Ngiye kumureba igitaramo aho yari yaragiye, niho inda yagize gute yamfatiye. Mu kumfata kwinda ariko mbere ntwite, Imana aramubwira ngo uzabyara umwana w'umukobwa, bizaba ari ibibazo ndetse n'urupfu ruzaba ruri hafi yawe, ariko nzabana nawe ntacyo uzaba. Ngo umunota umwe nkabona namubyaye ameze nk'uriho ibintu by'umuhungu, ubundi nkabona n'umukobwa, bikancanga nkabirwa ibyo ari byo. Ubundi nkabona namubyaye muryamishije mu mungoti, kizeho ibishangara, norosha ibishangara, nabuze icyo mfata mu mwana. Nkavuga ese ko naguze ibintu by'umwana, nkaba n'inzu mbamo wenda ntabura aho ndyamisha umwana, bishatse kuvuga iki? Bikanyobera. Ariko dufite Imana ireba kure, twebwe abana b'abantu tudashobora kugira gute kureba. Ngezeyo indira mfata, imaze kumfata tugenda Kabgayi kubyara. Tugezeyo abaganga bati ibintu birakomeye, banjyana ku iseta barabaga. Bamaze kumbaga, kumbi mu gukuramo umwana aza aharamara, ahari urureri haraciyemo amara. No kuvuga ngo kakantu gatandukanye umwana na nyina hari harasohotsemo amara. Mbona abaganga bariyamiriye, mbona abandi bariyamiriye, ibintu birayoberana. Barangije ibyo bakoreshaga, mbona bashyize hasi barabanza baraganira. Ariko harimo umuganga w'umwana w'umurokore wamenye Imana, wakijijwe. Arasenga aravuga ngo Uwiteka, nzi kuri Imana ishobora byose, ni wowe wampaye aka kazi. Ndagusaba ndakubwira ngo Mana uzandi n'umuntu kumfira mu maboko, uranyemerera nk'Imana. None izi saha uyu mwana w'umukobwa, kuko nagaragaraga nk'umwana umuntu w'imyaka 10, nari ngiye kugira 19, umbabarire ntangwe mu ntoki. Bisabye nize mu izina rya Kristo Yesu. Icyakurikiyeho umwana bamuvanyemo, bamaze kumuvanamo baramujyanye, ubwo bagiye kumutunganya, sinzi bamujyana ukwe, bahise bamwihutana. Kumbi dore ikibazo aho cyari kiri, nyababyeyi yanjye sinzi ngo aho yarafashe, niba ari kumugongo, niba ari hehe, kuvamo nabyo idahiti ivama ako kanya. Akumviza ako kanya, noneho biba ikibazo. Ariko umuhungu aravuga ngo Uwiteka nakwizeye kandi wavuganye nanjye, mfite ibyiringiro kutari bunkoze isoni. Yarafasha amera nk'uri urabona ukuntu bahandura ivunja ryandi ryabaye ikigugu rigafata mu hasi, biza bikakambuka. Mu kuvanamo yakakambye bivamo. Imana ibana nanjye. Byaje kuba ngombwa ko baduha transfer z'i Kigali, kuko umwana ntabwo yari kubagirwa hehe i Kabgayi, kandi nanjye wacu hari hehe i Kigali. Yesu ashimwe. Umwana baduha ambulance. Muri uko kwa ambulance se umugabo afite n'amafaranga wa ngo yagiye gutangiza amahoteli, yagiye gutangiza bwa kabari aho za Gitaramo.
yarayashoye nta n'igiceri cy'icumi asigaranye icyo genda sinzabyibagirwa bya 2005 mu kwezi kwa 12 mituweli zari zitangiye nta niyo nagira urumva ikibazo hano kiri biba ngombwa ko batubwira ati ni transfer bati mwishyura amafaranga ya zambulance mwishyure n'amafaranga bamukoreye umubyeyi hano amafaranga arabuze wabyumvise ndeko byumva cyane baganga bati nta kundi nyine ubwo nta kundi kumbi uje umuganga uje kunyandikira iyo dosiye yuko ngiye kugenda bandefe banjyanye i Kigali ni umuganga wayoboraga ibitaro byaho n'isi wabyumvise neza akinde barambura ngo Viole ni wowe ntingiye wowe umwana wa kanaka gutya na gutya kwa data wacu ari umudogiteri uzwi wewe uko gutya na gutya ibi ni ibiki byakubaye nti naye ndabibona gutya ahita agenda aganira n'abandi baganga niba yarayishyuye niba atarayishyuye ibyo ntubimbaze ndangije baminuza nta n'igiceri cy'icumi tuzi i Kigali kiragera banjyana ku Muhima umwana bamujyana CHK muri uko kunjyana ku Muhima mfite mwene wacu uri buze ko ndwaza se mfite undi muntu usuri buze kumbaho nta numwe bakimara kuhangeza ndebyibuka ku Muhima hari amashambure yari arimo bagasanga shambure imwe irimo ibitanda nka 2 birangije bankira ku gitanda cyo kuri uru buryo ikindi nta muntu wari wakajyaho muganga aje ati madamu bimeze bite ni ngewe gutya bamvanya hana hasi ndasubira mu rugo ngo njye kuzana ibikoresho n'iki nta n'umuntu ufite undwaza umuganga yiyemeza kuncyuhiriza amaso akanyana nkakaraba urumva Imana Imana ikorera muri muganga ikoresha muganga anyitaho buge cyo kintu ntabwo nzakibagira kumbi cya gitanda Imana yakinteguriye haza umuntu umumama araharyama baramuzana umukire umurwayi uvuye mu ruhengeri kumbi ngo bamuhendahendeye kujya muri shambure yayanze aravuga ngo basi njya ahantu undi bubone undi muntu tuganire yari yabyaye umwana nawe akabuno nta hantu ho kwitumira hahari nawe bamubaza bamuzana iruhande rwanjye kumbi Imana inge muri aho nzarira di inza n'ibiryo Imana urayizi irabona ikabona ntawe uzangemurira ntawe uzanyitaho inzara izana uwo mumama yavuga ngo mama hari yawe n'ibyago hari ngewe kugira Imana intabare yego si ngewe ariko Imana igira inzira zirenze Imana igira inzira zirenze igihumbi nubwo simuzi byarangiriye aho ni umumama wari uvuye mu ruhengeri yabyariyeyo baramutransfera nawe ngo umwana waze CHK igihe kizagere bamuca akantu k'akabuno nta hantu yari afite ho kwitumira bangize bamuzana ku Muhima kuko nawe yari yabazwe bamuryamisha ku ruhande rumwe nanjye bandyamisha ku rundi ni ukuvuga ngo we yaje nyuma yanjye nahageze uyu munsi we azejo umugabo aramuhenda afite umugabo mwiza umugabo ukize wandi bagenda zarandikuru hari imodoka zari ni Prado niba zimyeru ni nziza baza umugabo wagendaga muri iyo modoka bari bakize amuhenda ati umugabo ure wanjye ajya muri shambure undi ati ndakurahiye sindi buve hano kumbe Imana inyezanira ibiryo mu kuhagera yumva nimo ndasenga kuko nayo mfite amarira urumva nari mbabaye senga Imana ndirayo byasengesho umva riri gukora ahantu ku Mana mumama kinyumva arambwira ngo nyisoza arambwira ngo mbwira usenga Imana nabyumvishije nanjye wansengeye ndamusengera arangira amura ngo ndanezerewe nayo igitatumye ntajya muri shambure kumbi nsanze umuntu usenga ndamubwira ni byiza arambwira ati unshubije n'ibyiringiro nari namaze kwiheba atariko Imana iguha umugisha atuhereye umunsi wa none nta kintu nzafata utagisengeye umva Imana we n'ibiryo birimo kumbi Imana iragira ngo nsengere n'ibiryo bye Imana ni nziza bakazana inteko ntazi ibipotaje ibintu byose yarangiza ati umva muretse hano dufite umukozi w'Imana ugomba gusengera iki ibyo kurya nkabisengera ntakozemo ifurusheti bataranza kunyarurira kumpereza wambaza uti ese umwana yari ari kumwe nande umwana ari kumwe n'umugabo kumbe umugabo yayikoreye n'inda yari yarinjiye igitarama umugore yari yarinjiye bazaniranye bose baje kuntwariza iki umwana bamuri hose CHK umunsi umwana wanjye yageze CHK bwakeye hari abaspecialiste baje ngo niba bari bavuye mu Buyapani niko numvishe baraza nibo babaza umwana wanjye urumva uko ni muteguro w'Imana uteye
baramubaga basubizamo yamara. Noneho muri icyo gihe bakajya bavuga bati muzane kigozi yo gutunga umwana. Umugabo asarayigira ko kubona abantu bagendana n'amapantaro n'amashati basa neza kumbi ari ibibazo. Kumbi maragira mukamura udufaranga tumumaraho nawe yigira ngo hari sinzi. Birangije baramwikundira baragenda barabimugurira byose bakajya bamuhereza. Nanjye ubwo ndi hepfo ndimenyera ibyanjye umugabo ari ruguru. Ese wazagaburirwa nande? Ko ari umugande nta mwene wabagira ntaki na ya manyanga ye n'amafuti ye nta nshuti yagiraga. Yari umuntu ugira amanyanga yandi yo mu rwego rwo hejuru. Niba umugurije 20 ntayazaguha. Niba umuhaye miliyoni ntayazagusubiza. Mbese bigatuma abantu batagira gute nta nshuti hari urugo rubaho ukarubamo wararushatse cyangwa warushatsemo nta nshuti rugira. Rugo rwagatsindwa n'Uwiteka. Noneho birangije wamumama ibiryo biba byinshi abakire biwabo benshi babimenye binahayu bakazana ibiki noneho sigara ndijera w'ibiryo no kuri kose nanjye nkajya mpamagara wa mugabo yaza hamwe ngaho ndafata ibiryo ugende urye akajya kubisangira nande na yanshoreke yiwe je ntacyo bimbwiye ubwo ndwana narwo rwari rumpagije icyaje gukurikiraho ndashaka kukubwira Imana y'imirimo ntabwo nzabyibagirwa hari kuri Noheri bivuge bayumve hari kuri Noheri buri bice Noheri zabo haza abagatulika bagenda mu bitaro bahereza abana abantu babahibomba babahiki babafasha okay bantu mwese mufite impano zo kugemurira abarwayi mu makorali atandukanye mu matorero atandukanye muri Kiliziya Gatolika Korali Christus Renyati n'izindi zose mufite umuhate wo kugemurira abantu kwa muganga Imana idakiranirwa ngo yibagirwe umurimo yabera ibaho umugisha cyane umva ibisubizo by'umurimo mukora ntabwo nzabyibagirwa umva nabigize n'ishyaka ntabwo ndavuga ngo nanjye nzaruhuka uko ngiye ngemurira abantu nubwo nagiye mbikora rimwe na rimwe nkananirwa nk'umuntu ariko uriya ni umurimo niyo mbyana nitwavuze ngo umuntu azaherekezwa n'imirimo yakoze noneho birangije baraza ahandi ubwo bahazengurutse njye kwa bahingutsi iwacu bamaze kwahinguka umumama yari umukiri nanjye wandebaga ntabwo nari nyine ku isura wabonaga ntakeneye cyane wari ukennye ariko kubera ko wari kumwe n'umukire yari yagusize urumva neza barangije bamaze kwagera baravuga bati rero wowe ibintu byose twabimaze ariko akira aka kavarisi njyewe kumva akavarize karimo imyenda karimo utwenda tw'umwana karimo n'agatenge urumva nari nambaye umwenda umwe ubona ajyanye ngenda igitarama wabyumvise neza ari ibibazo bitoroshye sibyo uwo muganga wanshakiye njya nkunda kubwira abantu ngo niba hari umuntu wambaye izo za pampegisi imbere cyangwa za kotegisi mu bantu ba mbere nanjye ndimo uwo muganga aho yabikuye numbaze nagiye kwa mbonazanya ibintu bimeze nk'ibintu zaranyambitse reka sinakubwira nicyo cyantabaye nta wundi nari guseba umuntu umubyeyi wambaye agatenge kamwe se utagira icyo hindura yarabyaye byari kugenda biti nsangamo agatenge nsangamo utwenda tw'umwana kumbi mu rugo njafite ibyiringiro ko naguze bihari wabyumvise neza ndabyakira nibyo by'ukuri koko bucya mu gitondo umugabo aza yahonze hese wabaye iki hatuzi ibyatubayeho ni ati baratwibye ni ati baratwibye hehese mu rugo ati mu rugo nagemera nsanga ni nkuko wabugiye gukodesha inzu bundi bushyashya baratwibye nta kintu n'ikina kimwe kigize gute kirimo kumbi bandi babake babanje kuko ndabivuga kuko ntacyo binteye isoni bamenye yuko nagiye wowe yita umukuru w'inaha yarongoreye inaha kumbi hari n'abandi b'Ubugande yego ntabwo babizi wita umukuru yarongoreye inaha araza yicisha urugi akuramo buri kimwe cyose ati karakagore ntikazagire gute ikazagaruke hano ibintu arabigurisha ibindi arabitanga ibindi arapakiza babyumvise neza kumbi Imana yakoreye muri ba bantu bazanye utwenda yabonye ko nta myenda afite naho ngewe nzi ko mfite iki mfite imyenda byaje kurangira igihe cyo gusezererwa kigeze ninjye babanje gusezerera mbere y'umwana barambwira bati rero no kwishyura barambarira ku muhima icyo gihe bafungiraga abantu
iyo igihe cyo kwishyura cyagera utarakigeza bagufungiragamo aho ngaho bikarangira ari uko madamu Jeannette Kagame yagize imbabazi zajya atabara abantu akaza akabishyurira bakavamo. Mbwira Imana ntimana ukuntu umeze numva ameze umwana ntituri kumwe baramfungira biragenda bitendirira iyo mu ijuru. Ariko ntimbwira ibibazo byanjye wamukire turi kumwe kuko Imana yarambwiye ngo ninjye uzagukemurira ibibazo ntukanteze abantu. Burya reka mbabwire mureke mwabarokore mwe nuhura n'ikigeragezo fira mwifiye muzasabye Imana uzi kujya kuvuga ngo Imana yarantaye mu ntabare mu ngabure mugire gute kandi biri kubabwira ko ari Imana ishobora byose nabyo ni ikibazo wabyumvise neza zemera izagutabara gutabare ariko wijya gutura ibibazo byawe bikwiteza abantu nikorera muri kanaka azakugirira neza ariko niba tabikoze icecekere taraguha ubuntu nyine ngiguha abantu bagutaba guha ibintu butuje uri ku ishuri umunyeshuri ntabwo ari wowe uvuga ngo ni mu nkorera ibi nibo babimukorera icyaje gukurikiraho rero igihe cyo gusezererwa kirageze kumbi mu gutaha umugabo wanjye yahuye n'inda yabagaho mu migina yitwaga Imakire iyo nayo nigeze kuyisigaranira abana bamusohoye mu nzu ariko niyo mpamvu nababwiye ngo Imana ntimugacira abantu iteka yakoresha uwo ari we wese cyane twirirwa tubona abantu ngo kirani ikigori kirani igisinzi kirani ikiraya ni wowe witeka n'umuntu w'Imana mumureke kumbi Imana igiye gukorera muri uwo Imakire araza nako yakubitanye n'umugabo wanjye ngo bahuriye za KBC yo ngiyo ati bite kanaka undati ni byiza ati bambwiye ko umugore wawe ati yapfuye undati ntago yapfuye kumba abandi bahise batanga amakuru ko napfuye kako bari bazi ko napfuye nyine urumva iyo ukoze shimi zawe cyangwa ukora ubushakashatsi bwawe wumva ko umuntu wamurangije byarangije ati ntago yapfuye aracyariho undati ye ati ngira nzi ko yapfuye undati hoya ati yo ati ukuntu mu magira umutima mwiza no kunansigaraniye abana atari he ko ntari busubire mu rugo undati umari kumuhima nimero y'icyumba nuko indahira kuzi ko yakaraye KBC yasinze iziryo umva aho naho yanyuraga hanukaga inzoga kumbi inje mani mashambure nje kumbona nguyeho ati bitese mwana nini sawa ati uryamye hangarero sasa we uraharyamye nta kundi ndahari ati ariko ntacyo Imana yawe iragutabara none ngo bitagati Imana avana kuri Makire mubonye wenda ari ndashubijwe niburiya ngiye kureba ko ari bangurije amafaranga yo kwishyura ningerayo nzayamwishyura mu gihe ntarabimubwira ati none se umwana ari he ntari se hashika one se wowe ubwo nagiye kwirwanira mu mubiri ngo muguze kumbi Imana ifite ubuhanga se wowe umezute ntiyewe ntibansezereye aha dutahe ntago ndishyura ariko Makire ntago ndishyura ati ngwiki ni ntago ndishyura igicucu hano Imana uzengaze inaniwe gukora byose ntirabishoboye ariko turacyayirindiriye nyine ngo ikore imirimo hapo igicucu hano ngaha abyumvise neza ambara ushyira makenda haguruka dutahe hano Imana irahambaye ndamubwira nese bimeze biti ati okay ati butuje mereza ibipapuro aho ngaho tugende ni ugiye kunyishirira se atari ko kibazo ufite n'iki hezani ibyo bakwishyuzaho ubundi nze dutaye arakugendera yinyabya aho yenyabije ntuhambaze Imakire rongera aragaruka ati ndishiye dutahe we ni dutahe ati dutahe byari byo musinzi ni ibiki ati dutahe noneho mu marambwa ati none se urarwana n'iki niba yishyuye wahagurutse ugataha kumbi ndavuga ni umuntu yaba mbeshye babarinzi bahari bakamfata nkitwa ko nibye ntorotse ibitaro ndabigira ati shorera dutahe nta kindi cyakurikiyeho ni namba yako kenda ni terakitero nani mfite ndangije ndasohoka turagenda tugeze kuri babandi babarinzi bo ku muryango urababona bariya barinda ndabasezerana ngaho murabate turabeho cyane Imakire wawe yabagiyemo ati bitese banigatisa mushaka ibintu ati muzi no ndabitangira ubuntu nta n'amafaranga ndi bubace bumbi babasekirite bigiye kwiganirira nawe nge nigendeye mu mutwe wanjye nzi ko Makire yishyuye nyuma ariko namenye ko Makire atari yishyuye
ntabyo narizi ntabyo narizi nabankubeshye nyuma nibwo naje kumenya nyuma yaje kumbwira ati gicucaho tanga amafaranga se atari hehe se ko twanayabuze uranyumva neza icyakurikiye amvanaho anjyana iwe njya kwibera twumva ko ari indaya anjyana hehe iwe ndahabaye mu gihe nyihari ngiye kubona mbona ndamubwira ariko ko narinzi ko kakavarisi uri bugateruka kazana kuki utakazanye kumbiro tipe yabonye ko turi butoroke we yarabizi ivarisi ayisigayo kugira ngo bataza kumaza ati ivarisi usohoye ni iki urumva njye nariteye ndagenda namwana ivarisi yakavarisi kanje kare kare mutwenda tw'umwana wanjye nagataye ati wigira ikibazo gicucu ndeka njye no kwiryamira ati uzayimbaze ejo aho nayisize yo kwambona za ngwana iki ivarisi nyuma imakaraza kumbwira ko yagiye kuyaka kwa muganga ambwira nibyo byose yagize gute yakoze ese bayigwaye biti ati nagiye byabishenze biransakuriza ngo ni bisekirite ati nayenda baba munyereka dogiteri ahantu ati dogiteri wamunyereka ati ndamusara nyuma dogiteri wowe naza umuntu yaraje hano simuzi mu mivarisi yanjye jewe ngire gute nitayira ataraje ati umusazi mumumvana imbere mbare gatatu umusazi ntakimubona imbere yanjye ibyo byose nta nakimwe nari ngize gute narizi ngiye kwambona nakakavarisi ageze gute arakasanye nkibimenya ahubwo nibo byanteye ubwoba ntangira kumva mu mara haratikita ndavuga nti mwokagira imana ibi ni ibiki imana ko ntigeze nkora ikosa nk'iri ibi ni ibiki kumva imbere ntabwo nari nzi ibyabaye wanyumvise neza icyaje gukurikiraho umwana baramusezerera bamaze kumusezerera imana ifite inzira zirenze igihumbi imana igira inzira nyinshi cyane umwana baze kumusezerera yarazise hashika urumva umwana udafite mituweli babaze bakamushyira muri bya byuma numva nge sinagezeyo bamushyize mu byuma bikomeye ngo babaraga ngo byari byagiye bikabaka mu bihumbi niba ari miliyoni 800 gutyo sinibuka amafaranga yagezemo numva babivuga njye simbizi sinabibonye nabyumva naga umugabo mu kujya kubarira umwana impapuro zirabura nzo kumubarira mwana wanjye impapuro zirabura kumbi bahaye papa wabo ngo ajye kwishyura arababwira ati sindi bwishyure azibasigira aho ngaho ibindi nkumbaza uko byagenze bigeze aho ngaho baramubwira bati impapuro twazibuze twebwe nituzibona tuzagutuma uhuze ugire gute wishyure nimutahe asiga nimero ze za telefone kwa ko icyo gihe yarayifite abazitongaga bari bakenya twebwe nituzibona tuzabatumaho muze mugire gute mwishyure nje kwa umugabo aje atahanye iki umwana mubona ibyo bintu mbivuze hari igihe umuntu atabyumva ukavuga utese bibaho bese bishoboka biti ariko nanjye mbikubwiye nanjye ubwanjye simbizi birumvikana simbizi sinzi ukuntu ibintu bigenda ngiye kwa mbona ngewe n'umwana turi kumwe turaza turataha tugeze hahandi ku nzu dusanga wa mugore inzu yayivanyemo anashyiramo n'umupangayi ubwo turi bwerekeze igishuri babyumvise neza yashizemo n'umupangayi umugabo ubwo byaje kuba ngombwa sinzi umumama ari umumama uba hariya mu migina amutiza akazu ubu yarahimutse amutiza akazu uwo mama nawe Imana imuhumugisha ahari ashobora kumva iki kiganiro kimwe n'umwe mu ruhengeri mwarwariye ni bamwita mu matseri sinibuka izina ryamutiza akazu kari akazu gafite pariseri ingana nk'ikisi ingana urwara ku buryo kari akantu useseramo unuganuga winjira utyo usesera utyo ugasohoka uryo kumbe tugiye kukabamo turi bangahe turi batatu bane mu by'ukuri byari ibintu bikomeye kugira ngo ako kazu ngereranyije nuko kangana mwe ntago mushobora kukumva kugira ngo karyamemo abo bantu batatu n'umwana wa kane n'umwana wa kane nuko bango ntago byari gushoboka ko tubona ahandi ho kuryama nk'uwo muntu ahubwo twarakurikiranaga ikiri ngewe ikiri umugabo hagati ikiri wa mukobwa nyuma icyaje gukurikira rero ni ibintu bitangaje inzara niho yatangiriye kubura icyo nambara biratangira imibereho ibiragoranye ubuzima burambye icyo bita inzara ariko ntarajya ku nzara ubwo umugabo
yahakanaga ko uwo muntu atari bo yari yarinjiye atari umusambane we akambwira ati rwose n'uwashatse kuza kumfasha abonye ibibazo wahuye nabyo ariko njye nkaba ndamuzi buryo ubana n'umuntu wawe uramumenye nkavani nibyo ariko byageraho nkavuga ni guhora nkeka nabyo ni icyaha umwami Yesu nyereka ikimenyetso nyereka ibi bintu ibyo ari byo ndaryama numva ijwi rirambiye ngo ngaho uhereye none aha ngaha mera nk'usinzira udasinzire kuko nahise nkanguka wigoneshe ndaje nkwereke ndasinzira ndigonesha ngiye kumva numva inyuma rurambikanye ndavuga ese muri mu biki ngo rwose ngo tubabarire ngo ibiki n'ibiki umukobwa wararira asaba n'imbabazi nabo ndongera ndabasengera nka babandi mbakiriza ubundi nakirije abantu bamaze gusambana mbakiriza umwami Yesu nk'umwami n'umukiza mwakiriza Yesu nk'umwami n'umukiza ndangije icyaje gukurikiraho mukobwa byabaye ngombwa yuko agenda ka kazu nako biza kuba kungwa ko nyirako agashaka biza kuba ikibazo turavuga tuti noneho biri bugende biti senga Imana ndayibwira ngo Uwiteka utitaye wenda ku mafuti yuriya utitaye no ku byaha byanjye nanjye ubwanjye gira imbabazi urebe ukuntu bigenza agiye sinzi uwamuhaye ikiraka kuko yaba muri hoteli arazi byose yabaga ashobora kuba yaba umuseriveri ashobora kuba yateka ashobora kuba manager ashobora gukora byose bamuha ikiraka cyo guteka cya kiraka kiza kuvamo amafaranga yo kwishyura wa muntu tubereye hehe aho twabaga mu nzu arayamwishyuye wa muntu avuyemo tujya mu nzu aho gushaka kumaze mwaryamagaye hasi kwisima namaze hafi imyaka igera muri 3 cyangwa 2 n'igice ndyama hasi n'umwana w'uruhinja ibintu baratwaye nta safuriya nta umuntu wamaye igisafuriya n'uyu munsi ndayifite iri hano mu nzu nari nyifite baje kuyijugunya hambere ariko byarababaje isafuriya njye numva ntashaka ko bayijugunya kandi nabwo bayijugunya igikora itavu igisafuriya cyatobaguritse akababura ko kari kakandi kibumba sinzi uwo wamaye desa ndakagura undi ama igikombe cya plastique undi amisahane ya plastique undi n'ikidobo nari mfite sinibukantu nagikuye no kuvuga ngo cyaje safuriya nkubise kumbabura nari mbonye ko nteka isafuriya ibiravuye warabona aho usengera isafuriya gusengera isafuriya gusipuyisengera mbere cyo kuva kandi irimo imyenda fukama ku isafuriya ndayisengera ndayimamagara Imana nyigotesha amaraso ya Yesu imyenge ndayifunga mu izina rya Yesu ni kwakira na Yesu wamyenge we uhere none uhagarare ntukongere kuva ariko abantu bako twanyuze ahantu ngiye kubona mbona isafuriya irahagaze ibi nkubwira ni ibintu by'imbona nkubone ariko isafuriya yanjye ntabwo giharira kwiki mbanje nkari nayibereka namwe mukayireba munsi n'ibitobaguje urayisengera irahagarara kuva Imana imyenge y'isafuriya irahagarara isafuriya nyitekeramo nyuma yaho izo naguze zose ibaze nawe 2006 kugeza uyu munsi isafuriya yanjye ikiriho nahitekagamo ibishyimbo ariko isafuriya yanjye yagiye uranyumva neza nuko ntaheruka kureba hirya mu gikoni ariko irahari muri magasi ni ukuvuga ngo rero isafuriya ndayisengeye isafuriya imyenge irahagaze isafuriya nkayitekeramo mbonye utwo nteka narangiza nagira umugisha nabonye ibyo nkarangisha muri iyo minsi ho nabonaga n'utwo nkarangisha narangiza nkasuka muri cya kidobo narangiza nkashyira amavuta muri yasa nkayoza nkashyiramo amavuta nkafata bya biryo nasutse mu ndobo mwongera nkabisuka mu isafuriya wanyumviza neza ishuri ko twarisomyera ibyo byose ni ishuri ndakunda kuvuga ngo genda neza ntuzajye kugwa mu ishuri ndangije ubwo sinzi ngo igikoma gisa gite ndi umubyeyi icyo nabonaga cyose ngira umugisha w'Imana naragiraga gute naracyakiraga kuko nabaga mbishimira Imana haje kuba ngombwa yuko rero sasa noneho Imana irampamagara ubwo urumva ko umugabo kera yari ari mu gakiza ariko atagize gute atakarimo nakubwiye ko yasengeraga kwa Saviyo arangije muri iyo minsi nawe ati nanjye nsubiye gusenga Imana ihabwa icyubahiro disi impereye umugabo agakiza kumbi njyewe simenye ko ndi mu ishuri nkamwita umugabo kumba atari umugabo wanjye
twajya turyama nijoro nkabona harimo umugore hagati unkubita inkokora akambwira ngo genda umugabo sagara wawe ibintu birancanga naba ndi kumwe nawe turyamye nkabona nakoze mariage n'undi musore atari uwo nguwo abazimu bashye ko ntararingira ibi mbitewe n'iki nkafata amasengesho ziko burya ari amasengesho dufata y'imfabusa cyane wanyumvize neza nkava ibintu ntago bibaho ndota ibintu nk'ibi nabazimu bashye kwa General ziko Imana ikumbwira nge simbona none abirangije arambwira ati rero subiye mu gakiza ntihareruya Imana ishimwe ubu ndaruhutse umugabo wanjye agiye gukizwa aragiye asenzeho iminsi ubwo byaje kuba ngombwa Karuvari tuvayo njyana n'umubyeyi witwa Pastor Kanyange ni wari umubyeyi wanjye wo mu mwuka tujya muri prayer palace ntangira ivuga butumwa uranyumvise neza byari ukuntu yadutrainingaga kavuga ati mugende ku mihanda mubwirize mujye mu ngo z'abantu mubwirize mubo yatoye nanyanturamo njya mu ivuga butumwa mvugira Imana ntangira gusenga neza sana mbyindiramo neza noneho birangije umugabo nawe aremera akajya nkurikira ariko ajijisha kumbi ibintu byo gutangira amatorero byari bitangiye muri icyo gihe biri kuza none icyo gihe Yesu araza arambwira ngo haguruka none ikihe niki ugende unkorere utitaye kubyo uri butangirane utitangiye ndakwereka icyerekezo cyaho uri butangirire kumbi mbiganiriza umugabo ndamwani rero Yesu yampamagaye yamwe ngende mukorere gutya na gutya na gutya atoke ati reka tubisengera Imana tusenze ati waruzi n'ibindi atahubwo njye Imana nije yahamagaye ati yampamagaye duhaguruke tugenda ubu turumva kuva wahamagawe nanjye nahamagawe tugenda ibintu biri bushyushye wanyumvise neza ko nasomyera turagiye twatangira hano ruguru hano hahoze igipolisi hamwe na controle technique rwose hirya yaho gatoya turacyangiye ingoma turayikubise turabwirije ashyiramo ubwenge bwe kuko we yaranshutse ngo yamuhamagaye nanjye nkibaza ukuntu Imana isi itoragura umuntu igahita imuhamagara kumbi we ni business kabisa yazibonye zishyushye abwira abantu ati ubu rero sasa hano hari umushinga dufite ugiye gufasha abantu abana b'imfubyi mubazane ababuze dress indaya bagiye kuzifata indaya bagiye kuzifasha ibintu birashyushye ndavuga se wa mugabo winja ku ruhande bra nangwa indyarye nkundu kuri icyo kintu twahoraga tugisiganira ngise umushinga wabonye atariko ntukinjire mu byo utazi wagenda uvuga Imana utere haleluya ibindi ngewe ndabizi dore ko we yarazi icyongereza cyinshi ngewe ndabafite abatera nkunga okay niwasanga umugabo wanjye tudashubijwe n'iby'Imana yavuze binsohoreyeho ndashubijwe umugabo abonye ahatera nkunga bahebokajya ni igipinda ari gukubita abantu bize mu itorero Yesu nibwo yaje aransanga arambwira ati injira unkorere nzakuzengurutsa hana nzakujyana hana nzakugira gutya byose arabimbwira ku murongo arangije arambwira ngo ariko winjiriwe fanyumvise neza uri kumwe n'indi yarya urumva ntiyambwiriye ariyo ngiye nkagira ngo mu itorero harimo indyaryo kumbi indyarya niyo turyamana mu buriri fanyumvise neza naje guhura n'ibintu bikomeye cyane kumbi nshora imbaraga zose mvugira Imana maguhanura Imana ibitangaza sengera abantu Imana ikora ibitangaza kumbi imbaraga ndi gushora hari uri buzimene hasi ndabwirije korari raje nawe aramfashije agenda ndabwiriza ariko nyuma yarangiza yabonamo agakobwa keza kakabwira atari ko bitebyaye buriye kakabaza hawari urumva neza Imana ikambwira iti bazaza kukuregera bakubwira ngo umugabo wawe akora ibi nibi ariko ntuzankoze isoni uzahagarare ku ijambo ryanjye bakaza bakambwira ati twamubonye yabikoze yagize kama mugabo wanjye ntasamba njye ndabizi ariko ndagirira itorero ndagira umurimo w'iki w'Imana mutagibwaho igisebo anyumvise neza igihe kimwe aranshuka ngo agiye mu misozi gusenga musanga numva ijwi riramwe ngo noneho kuyombe kwereka neza ariko ngirira ibanga wicecekere genda ujya hana ku muntu uyu n'uyu uragenda umusange ngezeyo ngeze musangamo koko aramira ngo nyine ndamwana icecekere ituza wicecekere anyumvise neza ubuzima mbubamo ubu Joel nkubwire Imana yantungishije amafaranga desa imyaka 2 rimwe kabiri ku cyumweru niho nabonaga 1000 njye niko byumva ariko harabanza inzara yigeze kundya iranya mambirya munda
indihwana n'umugongo ndonsa ntacyo mfite ndi buhe umwana mpfiraho mureba umwana ararembura nsinzi hano nari mfite ifu y'igikoma y'amasaka nyimuha ari wa mwana utakayinyweye ariko urabizi itagira n'isukari itagira n'iki Yesu Kristo inzara iranja mbwira Imana ngo Uwiteka ndengera ndakwingiza icyo gihe nibwo yampaye gutoragura desi nabwo hari yaciyemo hafi nk'umwaka w'inzara cyo bita inzara ikakurya nkajya mu masengesho ubwo nasenza amasengesho nabyita hari yo kwigiririza ubusuku n'andi y'agahato ugasenga ukayarangiza warangiza ukabona nta kiri buryo ukongera ugakomerezaho ayo masengesho aba yazi Imana ibaha umugisha ugasenga amasengesho wayasoza umunsi wo kuyasoza ukabona nta kiri buryo ugakomereza ku yandi masengesho kubera inzara ngera inzara ndayimenyera nyakira niyo numva ko inzara ari uko nyine ari umuturanyi wanjye nambara ubusa kakenda nambaye kakandi baba gaturika bampaye karasaza ko gatenge ndangije ndafata n'urudodo ntago nafite amafaranga yo kujya kwishyura ku cyarahani nyuza mu rudodo ndadoda rwa rudodo narwo rugeraho rutangira kugenda rusororokamo ibyi nashaka kumesa nkagenda nkajya hanze nkamesa nijoro nkarara nambaye ubusa bwacya mu gitondo nkasubira muri wa mwenda isa none se yo nayibonye nayo kuyibona no gutoragura akayuza abandi bataye mu muhanda wajyumvise neza ariko nkomera ku Mana ubuzima mbubamo nishikiraho yareye kuri imbere reka mvuge kariso nta butayizi guhera kuri kariso kugeza ku inyuma byose nsigara ntagira umwenda wo kwambara ndagenda ndi umuntu wari ufite ubwo ndumva nari ngeje mu myaka 20-21 ndagenda mera nk'umukecuru w'imyaka 80 uruhu rufite ukuntu rwikuba napimaga 48 ngera kuri 45 ibiro 45 uruhu rurikuba hano ukabamenamo amazi akagenda nari wawe umukecuru kukuri kubera ubuzima kubera imibereho umugabo akazi ubwumva aragaparitse agiye kuvuga ati ngiye mu by'Imana nabyo birimo atabirimo akazinduka mu gitondo agenda tubaho iyo myaka yose azinduka mu gitondo nagiye nagarutse mvuye gukorera Imana ko ariko aho yagiye muri babandi bose avuga ngo yagiye gusengera yari yameze neza nta kibazo afite ariko ishuri ryari ryanjye nta wundi twagombaga kurisangira wabyumvise neza mpagarara ku Mana ndasenga abantu amavuta y'Imana bambonamo bakaza mbasengera Imana uwo nsengeye agatabarwa uwo nsengeye ufite ikibazo cy'ideni Imana ikamwishyurira uwo nsengeye wabuze urubyara akabyara uwo nsengeye wagize ariko bifunze ninde waguha yewe data we ari nugeze kunsezeranya ramwe atumva mfite ikibazo cy'ideni kingoye niba ngo ari miliyoni 23 buryo umbabarire nizishyurwa njewe ubwanjye nzaguha ituro ritubutse urumva neza ndavana ndasubijwe maze amavinya ajya birakemuka koko arayishyuye yarananyibutse se yibutse ko mbaho ariko nabo ntago bari bo ntago bari gucagasa ishuri abantu mwese mutibutse pasiteri mami ntabwo ari mwebwe yarababariye ni Imana yari yarafunze nase wandikiwe kutari burye bakaguhipura iryo shuka ryiga neza ntabwo byashoboka mbere narabarakariye ariko nyuma nibwo nabababariye ntabwo niba abantu bari mukuri kuko iyo babima bari kuba bacagashije kandi ntabwo byari kwemerwa wari warankize ku ishuri wari kugomba kuri inkuraho niko bimeze umuntu wese uri kureba iki kiganiro ategereje kumenya iherezo ryawe n'uwo mugabo ese mwabyaye wa mwana umwe ese mwabyaye abandi bagiye bazi reka nze musobanure umwana umubona aramubyaye inzara ngibamo bidatinze kabiri Imana iti ntukajye muri wonapo nyivusi nayigiyemo irimo simuciri ubanza ariko njyewe ubwo nuko byagenze banyumvise neza sinajyamo undi mwana baraje no sasa uzi gutwitana inzara kizengera kigeze kunkubitira ahantu bita mu gihogere kiraho bita mvuye mu rugo ndahantu hano hasi ngo pa ndagwa ndi umubyeyi utwite iki cyaje kubaho naje gusanga abantu bansukira baragenda bangurira amata ndanywa ntaha mu rugo ndi umuntu muzima ufite ubwenge utekereza utaravutse ari kimuga wanyumvise neza mbyara umuhungu mu kumubyara nawe mubyarira nako kibagabaga maze kugerayo ntacyo kurya cyari gihari uwo cyakora cyo ndwaza we yari yabonetse hari wari waje
angeraho. Abakristo ibyo ndi kukubwira ntihabone kungemurira kandi bankunda. Wabumvise ako kantu? Uracyari ku ishuri. Ntihabone ku muntu ungemurira kandi bagize gute? Bankunda. Hari muri 2008 sinzabyibagirwa mu kwezi kwa mbere. Nibwo rero namenye agaciro kaba abantu bagemurira kwa muganga. Kibagabaga hari imiryango igemurira n'ububanza bagihari. Imana igibaho umugisha. Bantu mugemura kwa Korali Baraka y'Inyarugenge, Besareli, ADPR Remera n'izindi zose hariya muri AEBR Kacyiru, amakorali n'amagurupe agira umuhamagaro wo kuzigemurira abantu kwa muganga. Imana ibaho umugisha cyane. Yego. Imana iyo mbatekereje bari abantu banumva hari nge najya ngemurayo buri munsi. Ntacyo kurya nta kintu n'iki na kimwe. Cyangwa cy'umugabo yiswe ngo yanjye muri umunsi umwe yanjye muri ibirayi bikarangishije amamesa. Nabyo ibirayi wabibara ku ntoki yari yaguze ikiro cy'ibirayi. Siza we yaje kubi. Ndangije barangaburiye bari abantu nkwe amata nkwe igikoma neza nkwe iziki ndatashye ariko ntashye nsubira muri bwa buzima bwa yanzara. Ariko Imana ni umukozi w'umuhanga. Noneho nza gutura ahantu ku rusisiro hari abandi bagore bashubijwe bameze neza. Uzi guturana n'ikigeragezo cy'umuturanyi mubi. Umuturanyi w'ishuri. Mana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo bana mufite baturanyi b'ishuri. Uwiteka barengera. Umuturanyi w'ishuri agatsindwa n'Uwiteka. Umugore wawe umugore uri aho ngaho no tumwe agakaranga inyama aho kuzikarangira hihereye akazana hafi yaho umuryango nanjuri kugira ngo numve ko uko bimeze. Yarangiza agahereza abana bakaza barya za binyama bifashe mu ntoki ngo wanjye aboneho. Noneho bagategereza ko umwana wanjye ari bubasabe bagahera. Umwana nta no kuvuga ngo tse bamubaza ati se wa mwana we iwanyu bakugaburira ati twari inkoko. Ati mwari iki inkoko? Inkoko yarabaye mu nzu. Kwa hari umuntu wigeze kuduha kwitorera inkoko. Papa wabo arayiteka arayigira turayiteka umwana umunsi wose imyaka arinze kubitaringa inkoko yitwa inkoko yiwacu. Tube twariye tube twabwiriwe tube tutariye umwana baramubazaga akababwira ko yari iki inkoko. Yes. Wabyumvise neza. Imana irambwira utumishe. Nibwo yatangiye rero no kumadesi. Ingirira neza imadesi utiyazimpayite. Narazitoraguraga. Narabyukaga mu gitondo. Mvijwe iramwe ngo haguruka ugende. Nkafata akafuka kakandi kanzaruhahira kakandi kano gafuka buno. Abantu barabwumva. Nkagenda mu nzira. Ikamwitorekeza Kimironko. Twari dutuye hano hamwe n'igipolisi aho ngaho. Nkerekeza umuhanda wa Kimironko. Nagenda nkajya kumva nkareba hasi nkabona desa ntiyarengaga. Kimironko imbobo zari zihari muri 2008 2009 2010 ziranze turaziranye. Noneho narangiza hari n'abandi babyeyi banyuze muri ubwo buzima twahahuriraga. Hari ukuntu bapakururaga amamodoka akakabira ibirayi byabuze. Iyo niyo mari nabaga ngiye kureba. Hagenda bafungaga bagafunga bya 200 by'ijana ibyangahe. Hanyize ngero naguraga urufungo rwa 200. Hari umunsi nigeze kurugura amasaza aturuka Kimironko ngendaho ni najiri wanje ndi gutokesha amasazi ni mu izina rya Yesu toka daimoni y'amasazi mwami Yesu mbabarira ntabare unkure aya masazi. Kumbi nikore iki sinikora ibirayi nikore umwanda ariko nicyo gihe nyine niryo shuri. Narangiza ari n'ukuntu natambikaga nkagwa ku gipavura nyakumva mva ndayikandagiye ubwo ni pavuro yo kurungamo. Ahantu nari ntuye hameraga idodo guhera mu mpeshi kugeza mu itumba. Izo nizo gushyira muri bya birayi. Wabyumvise neza? Ushaka kumwite se watekeshaga iki? Byageraga ku mugoroba mvije iranka ngo haguruka ugende nkerekeza mu cyerekezo numva ijwi rinyerekejemo. Nagenda nkagwa ku giti ku rukwi cyangwa ku kibaho cyangwa ku giti. Icyo nicyo nzatekesha iki bya birayi ejo. Yarangiza kambwira ngo kwako hari kuri kaburimbo hano igipolisi cyahoze yegeranye na kaburimbo neza. Uwanyuraga mu muhanda yarebaga iwanjye. Ikambwira iti ujya kuri ibyo biryo ubucyanire ntihagire ubona umwotsi ucucumuka ngo nteze abantu. Wabyumvise neza? Wamwira utumunyu n'intuza byavaga muri cya gihumbi nzabona ku cyumweru. Ku cyumweru byagendaga gute? Nabaga nagiye mu materaniro ntabura umuntu umbwira ati akira igihumbi. Cyangwa se nuko nyine ariko cyabaga igihumbi kitarengaho.
nta nubwo nigeze ntoragura arenze 200 yabaga ari 200 yonyine. Nese ngo yatoraga buri munsi kuva umunsi Imana amwe wunda kugaburiye. Urumva ukuntu ikubwira ngo ntakugaburiye irambwira iti none ngabanyije umusonga ndakugaburiye. Urumva nuko ugabanya umusonga mbiryanyo ibirayi nkabiteka ubu nzi kubika ibiryo ku buryo byageza nejo bikishyushye kandi ntafite bya bintu bishyushye ibiryo. Narangiza ubwo umugabo aho yagiye muri iryo vuga butumwa rya niyo yagiye mu biki wenda nge ndi mu rugo narangiza nkafata ya safuriya nkayishyira mu denda nari mfite uruntu rw'urukuvurori natoraguye ahantu bagiye kurujugunya narangiza nkashyiramo nkabika nkasanika ubwo nkatoraho two ndi burye ninjoro tukaza kurya bya birayi. Wa mugabo tugize gute turi ku cyangwa se rimwe na rimwe ntanabirye ariko ntacyo nge bukira bugacya. Mfite abana nta gikoma sinzi uko gisa bari bamaze kuba babiri. Isabune ni ibibazo. Isabune kenshi narazitoraguraga kwa kundi abantu bamena amazi burya ka gasabune nukamena ukabona ntugakene nushaka uzakarike kuko hari ugakene yazaza agace hagatoragura. Habyumvise neza ubuzima mbubamo byumva. Muri uko kububamo rero umugabo sinzi niba ari impano z'Imana niba ari ziki ibyo simbihagararaho ntibinandeba. Umugabo aza kwadukana impano arahanuye arabwiriza agira gute noneho ko yabonaga mbere ari ngiye ugaragara nko mu itorero asa nk'ushinze yigize inyuma arahira sengera abandi bapasiteri njye reka data sinazo bisinzi kubona nabaho. Wabyumvise neza noneho itorero avuga ko ari wa bishop. Wabyumvise neza muri uko kubaho rero nkaruha njye nshora imbaraga zanjye no gukorera Imana no kubwiriza abantu no kutraininga abantu ngo baze mu nzu y'Imana bagire gute wakabisenya umunsi umwe wa muntu utarahamagawe akaza agakora kanaka kamwe konyine byatorero ryose rigasenya kuko ryakabaye ryose ku murongo kongera nkatangira ubundi bushyashya. Umvisha ubuzima nabayemo ugasanga mu itorero bamwe bajemo abanzi banje kubera yuko nabagore bi akumvise neza icyo nkakibamo ariko nkakihanganira nkavanga ugiteka ubinkomerezemo. Icyaje gukurikiraho natinze yaje kuba ahantu haje kuza umuntu adutiza ahantu ho gusengera amaze kwadutiza ariko muri iyo myaka yose nkajya ndwana ngo nsezerane nawe bigapfa ku munota wanyuma n'ubushobozi bukabura n'ibiki byose bikanga tuvuze tuzakorera Imana tudasezerana nkashyiramo imbaraga zose zishoboka ko ngiye nashakaga ibyo gukiranuka bikanga. Kumbi burya hari ibintu Imana yica ifite impamvu cyane. Bakumvise ako kandi kukumva nicira urubanza ngavuga ko undi mukozi w'Imana nyabaki umuntu aba hadasezeranye biteye ibi bishatse kuvuga iki bigapfa kubera iki kubera Imana. Hari ibyo twitirira shitani rimwe na rimwe ari impamvu y'Imana. Icyaje gukurikiraho by'umurimo w'Imana byapfuye naho yari yatangije tujya aho bita amatwari naho arabisenyagura birapfa tujya aho bita Masoro hino noneho sasa niho habereye akana tangiye asenza Imana ati ndahanuye reka sinakubwira ati ngiye nkura n'ibintu nkabitaburura nkabikuraho babishyize reka sinakubwira mbese ibintu birashyushye. Bimaze gushyuha rero umuntu araje ati ngenda batiza ahantu muzajya musengera barahadutishije. Bamaze kuhadutiza umugabo aca ruhinga nyuma yiyandikaho hahantu avuga ko yaguze yandika impapuro arazemeza ko yaguze kuko ngera azi ko ndi umunyakuri kandi kuko ahora agavanga ariko wowe urabikiranutse ngo ntabwo kiba mu isaru wanzu uba mu ijuru banga kubikiramo. Umva ukuntu Imana ari nziza banga kubikiramo babikora we n'uwari mwarimu yari umugore baryamanaga babikora ukwabo nge ntazi ibintu iyo biva niyo bijya. Wanyumvise neza nagiye kubona twari turi mu materaniro yani yo mu masaha twari twiriwemo nkari nko nka saa 9 gutyo ngiye kubona mbona polisi ziramenye turashaka witwa kanaka ngiye kubona baramujyanye bamaze kumujyana baramufunze kuri station ya polisi ngenda nkurikiye bati tumukurikiye inyandiko mpimbano yatwaye ibibanza by'abandi kumbi nyewe ntabwo ngize gute simbanze igihugu kirwana n'ikindi birangira bamufunze brigade baratsindwa birangira akatiwe
muri uko gukatirwa nibwo yaje gutoroka aravuga ati ndagiye Uganda iyo ngiyo agenda atyo kumbe asigiye inda y'umwana wundi wa gatatu bavyumvise neza ageze za Uganda umva ngo arakorera Imana numva ibintu birashyushyeho rwose kumuhagurusa ngo agomba gutanga akadeka kagane nka ka miliyoni kaho reka sinakubwira ibintu birashyushye biradogereye nyuma aza kujya mu by'abagore ararongora arirongorera Imana iramwita buriya ishuri rya uko agiye ntazagaruka ngewe nkarira Imana nzanira umugabo ese papa w'abana ibiki yagarutse rimwe nabyaye kuvubwo umwana ubuyujuje imyaka 6 ntago yigeze yongera kugira gute kugaruka kwanyumvize neza nukuvuga rero ubwo ubuzima bwaho noneho sasa amaze kugenda sinavuga ngo nanezerewe nuko ajya ariko nararuhutse tubivuge gutyo kuko nibwo nongeye kugarura umubiri nibwo nongeye kuba umuntu kweka ibintu byakorwaga abo ubusambanyi abo ubwesikoro bujura ibintu byo kuvangavanga kandi wowe ufite intumbero yo kumva ushaka gukiranuka no gukorera Imana by'ukuri byanga bikunda birakuvangavanga kandi nanone hari ikindi nshobora kuvuga mbare kuvuga gutyo iyo uri mu kintu kimeze nk'ishuri cyangwa se uri mu cyerekezo kitari cyawe nta mugisha ugeraho ni nushaka ukora ibitangaza abantu babireba biguruka mu muhanda nta mugisha bikubyarira kubera ko uri muri desitari yawe yego urakoze cyane kumfasha anyumvise neza biza kurangira agiye atyo bimaze kurangira agiye atyo nibwo abantu bitoranyije abantu babaye mu rusengero baramubwira ati Pastor Mami basi ongera uduhe bo babaye nk'abaruhutse kwa ibintu twari dufite abana bafite umuhati bafite gushaka ijambo ry'Imana ariko kaza kabiswenyagura umunota umwe abantu bose barahaze byarabageze ahangaha ati noneho rero tubabarire ugaruke wongere ukora umurimo w'Imana undi mupasiteri wundi turaza turongera turisugasuganya ni nkaho twasuje nkabongeye batangiye undi bushyashya hari muri 2000 hafi aho nka 15 gutyo dusa nkaho dutangiye bundi bushyashya turisuganya twongera dutangira muri bushyashya umva itorero noneho numva kuryoherwa n'umurimo w'Imana uzi ko ubundi hari igihe ukorera Imana ukumva n'ibintu bibabaza gusa nta munezero ugize gute ubamo uri ku cyuma muri makenya cyangwa se uri ku muriro ukamera nk'aho umukozi ukora ku itanura urumva umukozi ukora ku itanura ntago ameze nk'umukozi ukora muri biro harimo vandarateri no bimeze bigenze gutya bihindutse nibwo natangiye kumva umunezero wo gukorera Imana ntangira kubona nkorera Imana umuntu akaza ati ngewe nari maze imyaka 8 narabuze urubyaro ngeze hano ngaha Imana ivugira muri Pastor Mami aramanurira ubu mfite umwana yo nkumva ndanezero nkavana Imana ishimwe igaragaje imirimo yayo ibi mvuga ntago ari kwihimbaza ntinkanihimbaze n'ikigiye kuko ngeweho nzanarahina ibyanjye bizanarangira nta nicyo bivuze duhimbaze Kristo kuko ni ufite imbaraga iyo mirimo yose ni Yesu wayikoraga Yesu arazatangira arakora tubona Imana irimo ibohora abantu babohoka tubona Imana irimo ikiza abantu nagiraga amateraniro kwa gatatu arimo ubuhanuzi n'imbaraga z'Imana noneho nkagira n'ayandi kwa gatanu arimo kubohoka aho hose Imana igakoramo ibitangaza abantu daimoni zikabavamo ibintu nk'ibyo byose abananiwe gushaka Imana ikabaha urushako Imana igirira neza abantu babuze gupfa na ruguru mbona nangira kumva uburyohe bwo gukorera Imana ndavuga ngo bya bintu burya uzi ko biryoshye nibwo natangiye kugenda nuzuza ngarurira akabiri ubu nabaye ingagari yego mwami Yesu nabaye umwana mutonya ubu ndi ingagari akataraboneka gereranyije nako nanganaga ndi ingagari wabyumvise neza nuko ntangira kumva umunezero w'Imana ntangira kubona abantu basa ntangira kumva ubuhamya ntangira kubona nanjye bantumira ntangira kugenda njya mwivuga butumwa muri makenya rero icyiciro kindi ubu kugeza ku isaha sinakubwira ngo hari igihe yigeze ampamagara akajya ambwira ati ndaje ariko bikarangira biri ndaje abana bageze aho baravuga bati ariko papa ahora avuga ngo azaza kuwa kabiri kaduhamagara ati kuwa kabiri nzaba naje reka da bikarangira nuko birangira bibaye gutyo noneho naje kuvumbura nibwo namenye babagore bandi wa mugore wajya guza mu nzozi hagati akansurika kamera bava ku mugabo wanjye nagiye ibugande mwivuga butumwa nkaba nari mfite nimero za muramukazi wanjye mushiki w'umugabo ndamuhamagara nawe n'umurokore ndamubwira nti di prayer mountain ngwino usangeyo arahansanga
noneho rero sasa niwo wampaye amakuru yose arambwira ati buri uko umubona afite umukobwa babanye bakira abasore n'inkumi na n'uyu munsi yanze gushaka babyaranye abana babiri ariko araho ategereje iki umugabo we kuko nawe arakijijwe ese urumva uwo muntu wamutungana umugabo we bikemera nari ndi ku rugo rw'abandi ndi kutari uwanjye nubwo nabo bose bandwanyaga nabo ntabwo yari uwabo twese twapfaga ibitari ibyacu uwo wowe bari barasezeranye wowe barazezeranye n'umugore we wa mbere wo mu buto bwe wabyumvise neza ni ukuvuga ngo rero nari ndi mu kizira ikizira nta mahoro gishobora kugira gute kuguha ndi prayer mountain aho ngaho niho nahishuriwe umuntu wundi araza nari ndi mu masengesho ndi gusenga Imana araza aramanurira arambwira ngo uzageza ryari guhamagara uriya mugabo buriya ko atari uwawe Imana yako yamuguciyeho ririya n'ishuri wari urimo ntabwo rwari urugo ariko igihe cyawe cyo kwiga ishuri ry'icyagego ntabwo turangiza amashuri ariko ishuri rya mbere wakirangije wanyumvise neza nibwo yatangiye kumbwira iby'ubukwe ndatokesha ni kwa Jina na Yesu ati dore ugiye gushakwa ugiye kugushakana n'umugabo w'umusore bizagenda gutya na gutya na gutya na gutya na gutya na gutya ubwo nabwo n'ubundi buhamya wabyumvise neza numva sinabishyikira numva ntibindimo mami nibera kaguru kaya ko kujya kwivugira Imana numva nibyo binyuze hajya mvuga ntuwiteka umumibereho yanjye n'abana duteze imbere uduhe gukomera mu by'umwuka tuvuga Imana iturimo abana banjye zaduteze intambwe ariko ibyo bindi byo gushaka abagabo bose Joe iyo biza kubera icyo gihe nawe nakakurebye nkahita mbona ko uri ikibazo abagabo bose narabarebaga nkahita mbona ko ni ibibazo kuko sinajyaga numva ko hari umugabo muzima ubaho numva ko abagabo bose ari ikibazo ayumvise neza ariko Yesu ni mwiza agira neza byose biberaho kutwigisha kandi bikaberaho kugira ngo bidukomeze cyangwa bikomeze n'abandi ariko icyo navuga ntarasoza nuko n'uyu munsi ahari ugira umugisha mukavugana ashaka kukubwira ko Pastor Mami yamushatseho impamvu atigeze ayimubonaho niba uri mu gihanda emerera werera imbuto wa muntu basi impamvu zizabiza azagenda yitangira n'ubuhamya by'ibibye yakoze wowe ntuzazemo ahubwo azavuga ibyiza wamukoreraga ntabone kabyumviseho neza kuko biba bimeze nko gutunga umurwayi umuntu atunze umusazi ntabwo ujya guhangana nawe ngo yarasaze uramenye tukavuga uti nubwo kinkubise urushi ariko ni umurwayi reka mutwaze gakenya kuko niki ni umurwayi rero navuga ngo muri uru rushako yewe mugabo cyangwa mugore ufite umuntu mubana mu nzu kubereye igihanda mwihanganire umwerera imbuto ari zo mbuto zizamuha gukizwa cyangwa se zizasobanura byinshi ntawamenya Pastor noneho Yesu Kristo waje gushaka ryari urumva bakunze ibiyobokamana TV murumva ko uyu mumama afite ubuhamya cyangwa ni episode cyane ni nka film umuntu yibaza ese isezerano ryo kuba Imana yaramubwiye kuzashaka kandi agashakwa n'umusore byarasohoye abo bantu bari kubitekereza ariko ngira ngo wabasubiza yego cyangwa hoye yego byarasohoye bari mu rugo rwe n'umugabo we basezeranye bashyingiwe ari umusore wamushatse muri ibyo bintu aha naho harimo ubuhamya bukomeye ndetse bukomeye cyane icyo tusezeranyije abantu nuko mu gice cya gatatu noneho cy'ubuhamya bwe tuzamugarura sasa rero dukora ubuhamya bwa couple yabo rero n'umugabo we wa original noneho atari wo mu ishuri ry'Imana ubu ngira ngo naje nabonye n'akana ngira ngo mwaribarutse yego wabo ni ibintu byiza cyane niki kintu warusigaje kuvuga icyo navugana n'umuntu uri mu kigeragezo ngo wikomereze ku Uwiteka kuko hari Imana ikura abantu mu bibazo n'ibigeragezo no mu ishuri kuko nk'umwana w'umuntu ushyizeho imbaraga zawe ngo zikureho byarangira ucumura cyane wibaza ku kibare batamfashije ku cyuri yatangiriye gutya ku cyuri ntawe ikigeragezo uzagikurwamo n'umwana w'umuntu uzagikurwamo n'Uwiteka muri ibyo byose icyo ibanga naguha ni uguhanga amavi mu ijuru amaso mu ijuru ugahanga amavi hasi ku butaka ugahamagara Imana ugasenga ukiyiriza ubusa ubishoboye byaba ngombwa ukiyererana n'Imana mukaganira uko bishoboka byose kuko nk'urugero nshaka kuguha nshobora kuza nkakuganiriza ntiwaruzi n'ibindi Joe mfite ikibazo nabuze igihumbi nguriza igihumbi
nawe ko ukambwira uti ntacyo nkataha nkomeretse kuruta uko ntari kubikubwira icyo kikaba ikibazo cyangwa nkasanga mugenzi wanjye hamwana wari uzi n'ibindi umugabo uzi ibyo yankoreye namusanze asambana wumva ko nshushe mujya kwirwanirira none mbigenze akakugira inama yego nk'umuntu ariko mu kandi ugasanga bikuriye karitsiye yose rero ibyawe n'uwiteka biganireho n'uwiteka n'undi muntu w'Imana iguhaye atari ugupfa kwishyira ku karubanda ntukiyasase nubwo bimeze bityo ntukishyire ku karubanda bazabigutekeremo babikuboneremo kuri mu bibazo ariko we ntukishyire aho ibibazo biri kuko shitani kibishaka no kukwanika kandi ikindi navuga ngo rindira Imana hari Imana ibigukuramo kuko twarayibonye igihe nari mbirimo najyaga nshaka kumva ngo hagize umuntu ubuhamya akambwira ko hari Imana ishobora gukuraho ibi bintu ahari nawe ni kwajyaga wari urimo wibaza muri iyi minsi ariko hari Imana ikuraho ibintu Yesu ntacyo Uwiteka adashoboye nshaka bari amarozi nishaka aba ari ibyaha urimo Yesu arabigukuramo yifa kuba ufite umutima w'ubuhate w'ubushake wayumvize neza kavuga uyu munsi wa none ndumva nanjye nshaka kumwakira ese Yesu wanyemera ese bimeze bite ndagushaka shyiraho umuhate aragusanga niba ari amarozi wigira ubwoba ngo barandoga cyangwa ndakubwira barakore ngo ntugakangwe n'abakubwira nuko bari bukuroge kuko hari Imana iri hejuru y'amarozi abyumvise neza hari Imana ishoboye byose izikabigukuramo ikabigukuramo byose uko byakabaye niba agiye kukubwira ukuntu byaje kurangira abo bake babande nta numwe nzi niyabo barigendeye umwe nkumva ngo ariyo intambara zirangirana n'ibyazo kuva uwo mugabo agiye nakubwira ngo nibindi byose niko byamaze kugira gute byagiye nibwo nanjye nicaye ndi umugore n'inyama zo gukumbura inyama mw'abantu mwe nigeze gukumbura inyama iyo myaka yose nta nyama nariye numva nshatse inyama nohera abandi pasika bose bakiziza umwaka mushya bakiziza numva ibintu biranshanze ndaje nasanga umuntu wo kuri boucherie wari uhari ndamwira nayo koko mfite nduva yari amafaranga 300 wampaye ayizi ngizi arangije arambwira ati ntazo sibye imifupa ntabwo yarangiriye neza arayimpambirira ndagenda nyitogosamo isosi ndanywa nuko ndangije njya mu nzu ndabyina ngo agira neza Yesu mbyinishijwe n'iki n'imifupa nayo y'imitoragurano ntazo ukuntu imeze wabyumvise neza ubuzima ariko uyu munsi wa none ndarya Yesu yaje kugaruka none arambwira ngo ndakugaburiye mwana wanjye ndarya mfite umwana wanjye w'umuhungu witwa Mugisha n'uyu munsi wa none njya mbabwira ni mu mwihanganiye narya byinshi cyangwa kumfatanye mu mwongere kuko inzara yaramukubise umwana we w'umuhungu yamugeze mu magufa n'uyu munsi ahorana ikibazo cyo kumva ko haratari buhage wabyumvise neza ibaza inzara igeze aho hantu ariko hari Imana ikuraho umuntu icyo gisebo n'igisuzuguriro najyaga nicara uzi kuba mu rugo utazi niba ari urwawe uzi kuba mu urugo rubi ruragatsindwa n'Imana ariko hari Imana uzi kuba mu rugo wahuye n'ibibazo bikomeye ukajya gukomeza abandi umukristo akaza akakubwira ati umugabo wanjye yasambanye yamemukiye ukamubwira uti komera uri mu biki mwerera imbuto mukiranukeho bigenze bitya na gutya kandi wawe biracika bigize gute biradogera ariko ntumwibire ibanga kandi ntumwibire n'ikibazo ufite kubera kuki nunyeganyega imbere yawo biragenda biti komeza abantu nubwo bimeze bityo wigira ikibazo ku bantu nubwo bimeze bityo Imana yo mu ijuru yonyine niyo ifite umwanzuro nayo ifite igisubizo cy'ubuzima bwawe murakoze Imana ibaha umugisha bakunze b'iyobokamana TV turabashimiye cyane kuba mwakurikiye igice cya kabiri cy'ubuhamya bwa Pastor Mami murumva ko ni ibintu bikomeye Imana yamugiriye neza tuzagarukana igice cya gatatu bizaba ari love story ikomeye cyane ikomeye iyi couple yabo ifite ubuhamya bukomeye uwo musore azakubwira ukuntu bitari byoroshye azakubwira ukuntu yagabikiye ku munota wa nyuma yenda gushyingiranwa n'umukobwa w'ahantu hakomeye ubwo iyo ngibyo mbana bikuye out of camera ndabakumbuje kandi bararikiye kutazacikwa na love story
y'uyu mugabo bari kumwe ubu ngubu. Noneho rero nawe kandi ni umukozi w'Imana, ni n'abigisha beza b'ijambo ry'Imana, tuzajya tuba tubafite kenshi ku Iyobokamana TV badufasha. Mami kwa kundi rero n'ubundi gice cya mbere cyasoje utanga nimero za telefone, urongera uduhe nimero za telefone, nurangiza n'ubundi uraturegiza Imana kugira ngo abantu bazakurikira kino gice bazabashe gufashwa kandi tubararikira kuzakurikira igice cya gatatu baducitswe. Yego murakoze cyane. Nimero za telefone kuzibaha ni uburyo ushobora gushaka ko dusengana, ushobora gushaka ko tugusengera, ushobora kuba ufite ikibazo nawe bibaza muri urwo rushako rwawe cyakubereye ikibazo, ushobora kubura aho ngaho nawe ubwawe uvuga utese nanjye nakora ubukwe, icyo nacyo twagufasha mu gusenga Imana kuko twabinyuzemo twabiboneye gihamya ko bishoboka. Nimero za telefone rero 078 75 9 8 28. Ndongera nsubiremo 078 75 9 8 28. WhatsApp niyo nayo yari kuri WhatsApp nuko muri iyi minsi itari iriho, ariko iya WhatsApp indi mwakoresha ni 078 58 63 795. Reka nzisubiremo 078 58 63 795. Facebook nawe ushaka ko twahurirayo handitse Pastor Mami, cyandika Pastor Mami ushobora guhita umbona kuri Pastor irihera hariho pana OR, ukandika Pastor Mami urahita byanditse mu Gifaransa, urahita umbonaho tuganire tugirane inama dusengerane kuko nicyo Uwiteka yaduhamagariye. Imana y'Aburahamu ibaho umugisha kuri Instagram naho wansangaho. Imana iduhana umugisha kandi twiteguye kubafasha mu buryo bwose bushoboka uko muzatwiyambaza. Imana ibaho umugisha. Dusengere rero dusoze. Reka dusenge Imana. Uri Imana igira neza, uri Imana ikomeye, uri Imana inyuza abantu mu bikomeye. Ijambo rirambira ngo muzanyura mu migezi nta bizabatembana, mu miriro nta nubwo muzashya. Twarakubonye kuri Imana, niwe tubikesha icyubahiro n'ikuzo birushaho kuba ibyawe. Mana wankuye kure, Mana wangiriye neza, ntacyo nabona nakwitura. Iyo mbyibutse biriya bihe Mana numva birenze ubwenge bwanjye no gutekereza kwanjye, kuko natekerezaga ko ntabivamo ariko nabivuyemo kubw'ineza yawe. Uyu munsi wa none hari undi ubirimo ukeneye ubutabazi bwawe, wamugirira neza Kristo, wamusanga hari uyu mumama muri uru rugo, wamusanga ukamugirira neza ukamuhoza amarira. Ari umupapa uri mu kibazo nawe wamusanga ukamugirira neza, kuko twaje gusanga uri Imana isobanura ibintu. Nge wenda hari byarangiye bitandukanye, ariko hari naho byarangira bakijijwe ukabubakira urugo neza, kuko byose urabishoboye. Ndakwinginze ubasange ubikore muri byose. Hari washonje wabuze icyo kurya nawe wamugaburira, nabyo urabishoboye kuko uri Imana. Ntabwo nzabyibagirwa mbwirirwa mburara, ariko narakubonye uri Imana igabura, nawe nubagaburire kuko ushobora byose. Wambaye ubusa umwambike, imfubyi abapfakazi ubasanganire, batagira shinge no rugero ubasange. Abarimo amadeni ndabyibuka ndi kadeni nikopesha, mvuga ngo ndishyura nkabura icyo nishyura, nkaza amasengesho yo gusengera amadeni, nabo wabagirira neza. Uri Imana ibishoboye byose. Ngaho usanga buri umwe wese ahari, abari bakiri mu isi bakiri mu byaha batarasobanukirwa, nabo wabasanga n'abana bawe abatereranywe bajugunywe hirya no hino bahinduye ibigoryi n'ibirara n'ibyomanzi, nabo wabasanga bakashakira amahoro kuri wowe kuko niwe utanga amahoro. Nyemerera buri muntu mu cyiciro arimo umusangemo. Riza fotise kidotaye, urabishoboye Mana yacu, urabishoboye kuko ushobora byose, urabishoboye mu mpande zose, utitaye ku isura y'umuntu, aho umuntu avuka, utitaye ku myaka n'ibihe, byose urabishoboye. Nyemerera usanganire buri muntu wese, ugira icyo umukorera, umuhindurira amateka, muhindurira ubuzima. Cyambere turushaho kukumenya no gukiranuka, kuko iby'isi bizarangira ariko wowe ntabwo uzigera ukurwaho. Reka tukwikomerezeho kuko uri Imana yacu. Bisabye nizeye kuko uri Imana igira neza mu izina rya Yesu. Amina. Amina. Amina.